bamaze kubisenyera rero n'ubundi nta gihugu cyasigara kiruta ikindi. Niyo mpamvu byitwa intambara y'ubutita, kuko buri wese aravuga ariko ntawe ushobora gukoma imbarutso. Amerika iravuga turabaye intwaro ariko ntishobora kujyamo ngo izirwanishe. Iravuga ngo abasirikari ibihumbi bingahe ba Amerika bahoze mu ngabo zayo bavuze ko bajya kurwanira Ukraine, ariko yo ntijyayo mu buryo bweruye. Kubera iki? Ku rundi ruhande ariko dufite Putin naho hanteye impungenge, avuga ati mwebwe mutegura intwaro zanyu zose, intwaro z'ubumara muzitunganye neza, muzibure kuko izaniza dushobora kuzikoresha. Uratinya icyo umugabo yavuze? Kuko mu mateka ye ntabwo turabona avuga ibintu ntabikora. Na mbere uzi ko yabanje guteguza igihe kinini ko azajya muri Ukraine. Rero ahubwo iyi ntambara irimo kuba, u Rwanda rwayivuze kera mu ndagu zayo, kubera yuko niho batubwira iby'impongo zera zizaba zimarana. Muri icyo gihe cy'impongo zera zizaba zimarana, ibintu bizagaruka bisa n'ibyuyubitse byongere byiyuburure. Nukuvuga ngo ibyari hasi bizajya hejuru, ibyari hejuru bizajya hasi. Ibyo bintu bibabwiye nk'umupfumu, ibyo bintu bibabwiye nk'umunyamateka, mbibabwiye nk'umucukumbuzi n'umusesenguzi. Ndabashimiye cyane. Imana y'u Rwanda ihorana namwe hamwe n'ababakurikira. Ndi Muganga RUTANGARWAMABOKO, nanjye mbahaye ikaze ku kigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco, kigo nabereye umuyobozi mukuru. Kikaba ari ikigo kigamije iterambere ry'igihugu rishingiye ku muco. Ikigo twatangije biturutse mu bushakashatsi nakoze nsoza kaminuza ku buzima, kuko ndi muganga nize ikiganga, hanyuma ariko tubihuza n'umuco kubera ibyo nakoragaho ubushakashatsi, kirazira n'ubuzima bwo mu mutwe. Urumva rero uvuze kirazira hazamo umuco. Tubasha rero kuvura abarwayi batandukanye bari barasaze kubera guca kuri za kirazira mu buryo bazi cyangwa batazi, bibagiraho ingaruka, baranarwara, bajya mu bitaro, birananirana kubavura muri cya kiganga mvamahanga twize. Hanyuma rero bituma ngaruka ku murage wa basogokuruza, nibyo nkunda kuvuga ngo nabazimu bacu batazima, kubera yuko ni nk'imizi. Burya igihe igiti kigifite imizi niyo watema icyo hejuru, ariko ibyo hasi biramera. Yego. Abakurambere bacu rero umurage baturaze ntabwo uzima, babazimu bacu ntibazima. Nibo mvuga ko bongeye kunzamukiramo, bituma ngarura iby'u Rwanda. Niyo mpamvu bwa mbere mu mateka y'u Rwanda twagize gahunda y'ubuvuzi bushingiye ku muco, ubuvuzi buhuza byombi, ibyo twize muri mvamahanga noneho n'iby'umurage wacu. Mu gihe akenshi abantu bari bazi ko bidakorana, aho kimwe kigize ikindi kikigirayo. Ibi ni biteye imbere, biriya ni ibyasigaye inyuma. Naboneyeho no gutanga igisobanuro gishya cy'iterambere. Nta terambere na rimwe rishobora kubaho ridashingiye ku muco w'abantu. Iterambere ryose nuko hari aho abantu bavuye naho bageze, ariko bashingiye ku muco wabo, bashingiye ku murage wabo. Kuko mu mihango, mu migenzo, mu miziririzo niho abantu babonera uko bagenza ibyabo. Nibwo nsoza ubwo bushakashatsi navuze ngo utagira imihango ntagira ibyahanga, utagira imigenzo ntagira uko agenza. None ngo uko abantu baretse imigenzo kandi bibagenza ari uruhuri, amaherezo azaba yahe. Niho rero ahandi usanga abantu bahura n'indwara zitwa ko zidakira. Nyamara muri ubwo bushakashatsi tukaba twaragaragaje yuko burya nta buganga butagira ubugangahuzi, nta marozi atagira ikirogora, nta kuzinga kutagira kuzingura. Wahuze uvuga iby'abameze neza n'abatameze neza, nta bisare bitagira amasubyo, nta joro ridacya. Tubifite mu mabara makuru y'u Rwanda, nayagaragaje nayo mu mwaka wa 2012, umweru n'umukara. Umweru n'umukara. Abakurambere bacu bari babifite, bakavuga ko ubuzima ari uruziga. Ibyo byose iyo ubimenye, ukamenya ko ubuzima ari uruziga, umenye yuko nuba ubu ngubu bwari bwije ejo buracya. Niba bukeye ntabwo uri bwirare, kuko buri bwire. Niho bakubwira ngo umwijuto w'ikino kugira ngo ejo imvura ntizagwa. Bikaba bivuga yuko utagomba kwirara. Ubwo rero ni mu ncamake ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco mwadusanzeho. Hanyuma ku rundi ruhande ndi umushakashatsi
n'inzobere mu by'umuco amateka imbonezabitekerezo niyo filozofiya wenda kugira ngo hatagira abatakara n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myumvire imyizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire ndetse n'imigirire nkaba ndi umuganga ubugira gatatu bwa mbere nk'impano nkunda no kubitindaho cyane kuko usanga igituma tugwiza abantu benshi bize ariko ntibigire umusaruro uretse n'ireme ry'uburezi naryo rifite ikibazo ariko harimo no kwiga ibintu bitari mu bantu atari impano yabo rya reme ry'uburezi ariko burya naryo ribaye rimeze neza mu buryo bayobora abantu mu byo biga bakabaye banashingira ku mpano y'umuntu ibyo bita talent detection ni ukuvuga ivumburampano mu muntu ni na gahunda imwe mu zo tugira hano mu kigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco bakatuzanira abana bavuga bati mbuga uyu mwana yarananiranye yataye ishuri dore yirirwa mu bintu by'amafilime n'ibyo yirirwa yirukankamo yirirwa yambaye ibikabutura byacitse ngo ni iby'imiziki yirirwa tumagura ibitabi ngo ibiki n'ibiki noneho twebwe tukamufasha kujya muri bya bindi ayoberamo nabo badashaka nawe akabijyamo mu buryo budakwiriye noneho ukamufasha kuba uwo ari we ntabwo ubundi ukwiye guhatira umuntu kuba icyo atari cyo nimba ndi umuganga ntabwo bisobanuye ko abana banjye bose bazaba abaganga si na ngombwa ko muri bo habonekamo umuganga bashobora kuba ari abandi ku babyeyi batubanjirije ni ikibazo gikomeye niba uri umunyapolitike ukumva ko mu bana bawe hagomba kuzabamo niba muri karitsiye umuntu ari agoronome akaba bikagenda neza ukumva ko abana bose bagomba kuba abanyagoronome niba ari umwubatsi bose bakazaba bubatsi ntabwo ari byo akenshi injyana ni iya mweru hari igihe abana bakurikiza ababyeyi babo cyangwa bakuru babo ibyo bagiye babona ariko nabyo ni ukubyitondera kuko iyo agukurikije kuko yabibonye hari ikintu biba byishe kiri muri we ni ukubanza kureba rero niba ibyo yabonye bihuye n'ibimurimo ubwo rero njyewe nagize amahirwe yo kuba umuganga ari n'impano yanjye kubera ko ngo mu bwana bwanjye mu myaka nk'itanu data ndi imfura iwacu data nawe n'imfura ya sogokuru sogokuru nawe n'imfura ya sogokuruza Rutangarwamaboko rero ngo yakundaga kumbaza ngo uzaba iki nkamubwira ngo uzaba umuganga noneho ngo akambwira ngo niba ushaka kuzaba umuganga ushyireho umwete cyane wihijye ushyizeho umwete uzaba umuhanga kuko ngo ntabwo ikiganga kisukirwa na buri wese ngo dore nk'ubu mu Rwanda dufite umuganga umwe sinabashije kumumenya ariko hakunze kuvugwa witwa Dr Pasi ntabwo nzi niba ari we noneho akambwira ngo dufite umuganga umwe ubaga umutwe nk'ubu mu Rwanda ngo noneho ngiye nkamubwira ngo nzaba wa kabiri kandi nzamurusha ujye utinya ikintu umwana avuga ubaye ukimenye uri umubyeyi cyangwa umuntu umurera kuko burya umwana si uw'umwe ababyeyi nabo bakabiganiriza n'abarimu ku ishuri iyo njyanye abana banjye kenshi n'abandi b'umuryango ku ishuri mbibwira abana ababyeyi nkabibwira ababyeyi dufatanije kurera abarimu nkababwira ni uyu mwana ashaka kuzaba iki mudukurikiranire mumufashe turebe ko yazagera ku nzozi ze ubashije gukurikirana umwana ukazamufasha akagera kuri izo nzozi ze azaba igitangaza kuko nasoje kaminuza ari gihe utangije uburyo bushingiye ku muco nyarwanda mu kuvura indwara n'ibibazo byo mu mutwe ubwo twise mu cyongereza twigagamo nabyo ni ubukoroni ariko mba numva dukwiye kuzigobotora nabwise Rwanda psychotherapy kubera ko mu byo nize ni ukuvurisha ijambo psychotherapy cyangwa talk therapy kuvura imbaraga y'ijambo rirarema ijambo ryiza rivura nk'ikinini mukuru w'ijambo ni irindi ijambo ariko ryanica ijambo ngasanga turarifite cyane mu kinyarwanda ndavuga ariko ibi bintu ntabwo dukwiye kubikesha ba Zygmunt Freud ba Georges Devray bande n'abandi dushobora kubikesha bo mu muco wacu dufite basogokuruza dufite inkomoko kagira n'amahirwe kuko nakomoka kuri sogokuruza Rutangarwamaboko wari imandwa nkuru ari n'umupfumu w'igitangaza ndi umugirwa we nkabona ko kenshi akoresha ijambo atongera mu mitongero kukiri ijambo natwe tudashobora kurikoresha mu buryo bushingiye ku muco wacu turabikoresha babarwayi birangira bakize tegereza gukiza umuntu ngo wamenye igisabo kirazira ubundi kumena igisabo wisha inzoka ari n'abatazi ko kwica inzoka ari bibi ariko ubundi kirazira kwica inzoka yo mu nzu
ni umugenzi wigendera ushaka icumbi uramuziza iki kandi uwo nguwo utisha inzoka nta nubwo azica umuntu uje amugendereye ngo bazi ko bagiye kubarirwa ibyaha none se si honya ntekerezo mva amahanga mu gihe ubundi wumva ko twari twibaniye neza amahoro n'ibidukikije noneho bo baje kutwigisha yuko kubyica kubigirira nabi ariyo nzira ijya mu ijuru ariko ubundi agakiza abantu babonye urumva atari ubuhone urumva abatindi barangiza bati kiliziya ikuye kirazira ikuye kirazira izana amahano kirazira kwica inzoka muhuriye ku rugendo nta mugenzi wica undi urumva abanyarwanda muri kirazira bimwe mu byo twagaragaje mu bigenekerezo by'ibibazo twibazaga cyangwa hipoteze bigenekerezo by'ibisubizo byabyo kandi koko tugasanga ibyo bisubizo birahari mu bushakashatsi twakoze nuko abanyarwanda bari bazi kubana neza n'ibibakikije ihame ryo kurengera ibibakikije ibidukikije abanyarwanda barifite muri kirazira kuva kera za ronine n'indi miryango mpuzamahanga irengera ibijyanye n'ibidukikije itarabaho twebwe turabifite kuva kera ariko batuzaniye ngo ayo mahame yo kurengera ibidukikije ahubwo nibo batuzaniye amategeko yo kuyica ni ukuvuga ngo bateza ibibazo ni nk'izi ntambara wambwiye kuri bumbaze ku by'intambara zo mu Burusiya Ukraine n'Uburusiya n'abagome cyane kuko bateza intambara barangiza bakajya ku ruhande bakiyamirira bati ibintu byacitse hariya none mutabare bigende bite kandi rwose muzi ko kizira kurenga kuri kandi aribo barukongeje urumva wowe usanze abantu bari bifitiye amategeko ya kamere yo mu mitima yabo kuko kirazira ikuyobora nk'umutima iyo umutima ukubwiye ntuyuwumvire n'amaherezo birakugaruka noneho si umutima gusa kuko biri no mu buryo bw'umwuka uratekereza gukora ibintu binyuranye n'ibyo kirazira ivuga warangiza kandi bikakugiraho ingaruka atari mu mitekerereze gusa ahubwo no mu buryo bw'umwuka kuko ni ibintu Imana yashyizeho bari bafite amategeko kamere yo kubana n'ibibakikije yo kumenya kubirengera uraje ubikuyeho uti n'ibishitani n'ibishenze urangije ujya mu mpapuro urandika ibintu mutari na kumwe ngo mubigeho inama uti uzagira atya uzahinga mu bishanga uzagira gute mu bishanga murinda mujya kubirengera mbere hose ntabwo hari amategeko yo kubirengera kamere kuba ari ibishanga byonyine kuba ari ibishanga gusa ntabwo rero uzaza ngo ubwire umuntu wikenereye aho gutura wabuze ubutaka bwabaye butoya ntabwo mvuze ariko ngo abantu babihereho bagende babikora ariko ndimo ndakubwira nk'inzobere mu by'imitekerereze wikenereye aho guhinga wabuze icyarya ngo umubuze ngo ibishanga ngo ni ibya leta nugera mu baturage bazakubwira bati ubuze hari ugihinga akajumba hari ugihinga iki hari ugihinga iteke hari ugigira ate ibishanga ngo byabaye ibya leta ngo ni mu kwa leta da leta sizatugaburira iki urumva byabaye ibya leta urumva ko baduteranye na leta zacu mu gihe ubundi muri kamere mu muco wacu twari tuzi aho abantu bajya naho batajya ibyo bakoraho nibyo badakoraho tubifite mu hamwe rya kirazira uragize ngo kirazira yakuye kirazira iryo ni iterambere nimwakira iterambere bene Imana bati dushimiye Imana murarindagiye ahubwo bati tubazaniye amasakramentu les sacrements noneho tandukanye n'amasaka murekere sorgo amasaka kandi amasaka ari mu mbuto nkuru z'u Rwanda imbuto nkuru z'u Rwanda zigaragaje muri 2012 nazo n'uburo n'amasaka n'isogi n'inzuzi zirasanzwe abantu bari bazi ariko bamaze kuzibagirwa ku buryo tunazivuga byabaye nk'ibintu bishya nyuma y'ubwo bushakashatsi amasaka niyo turaguza amasaka ni imbuto kirazira uzi ko nkora ubwo bushakashatsi wari n'umunyarwanda turabona amasaka ni ikibazo kandi ari mu mbuto nkuru z'u Rwanda ariko azi farini y'ingano azi azi rice umuceri azi ayo makaroni azi amakaroni koko azi amakaroni ibigori hari n'igihe atabizi azi amakaroni nakataraza muzakazana noneho uzi ko njyewe ubushakashatsi nakoze nsoza kaminuza mbese iyo mubona rutangarwamaboko ubu haje televiziyo abantu baratubona bakatureba bakakwitegereza bakavuga bati uyu afite mu myaka hagati y'ini
rero mbere hari radiyo gusa nkiva kuri kaminuza ubushakashatsi twabutangarije kuri radiyo noneho abantu rero bakaza kureba rutangarwamaboko rw'umusaza uwo musaza usigaye mu Rwanda rwose Imana yisigarije ndibuka hari umusaza w'umuprofesori wari uvuye i Burayi araza ati none mbonye umusaza dushobora kuzaganira mu Rwanda tugahuza bamuha randevu rero arahamagara ku kigo bamuha randevu ngo tuzabonane n'agasore gato icyo gihe kumugenda kata n'ubwanwa ntabwo nari mbufite n'umusatsi ntabwo byari byinshi rwose nari umunyeshuri kumwe abanyeshuri basoza bashonje kubera imibereho yo ku ishuri n'ukuri ntibishoboka none se muganga mukuru ari hese turi bubonane rutangarwamaboko asanga niwe murimo kuvugana ntabwo bishoboka none se ni wowe numvise uvuga ibintu by'abasaza bikuru bigize gute urashaka umusaza rwose numvise ari umusaza mukuru nkagira n'ikijwi kinini ukuntu hanyuma ndamubwira ariko umusaza ushaka ni umuzimu andimo ni umuzimu wa sogokuruza nkunda kubwira abantu rero ko atari yewe ahubwo ko ari umuzimu wa sogokuruza kandi koko ntabwo nabasha kubyigirisha rero ibyo mvuga ahanini uzi ko n'ubwo bushakashatsi nakoze bwaturutse mu mateka yanjye kuri kirazira na mama turimo duhinga umurima uri munsi y'urugo abageze iwacu barabizi mu bibungo bya Mukinga n'ubu nkeje mama twarimo duhinga tubiba amasaka kirazira rero mu Kinyarwanda nta mwana ubiba habiba umubyeyi noneho abana bagasanza n'abandi bantu bari mu murima ariko umubyeyi ni ubiba cyangwa undi muntu ku gasozi mukuru bereje kubiba imbuto yihabwa n'umuntu mukuru ubwo urimo kubyumva kuko imbuto nayo ari nkuru itangwa n'umukuru ikabibwa n'umukuru abandi bagasanza ni ukuvuga ngo ibyo dukurikiye ntabwo ari ibyacu ni bikuru twebwe turakurikira gusa tubisigasira tubisanza hirya no hino kugira ngo bisagambe bisugire ariko ntabwo ari ibyacu nicyo bivuze icya kabiri bikavuga ngo kirazira ko yagutera imbuto kuko ngo aguteye imbuto byagukenya imbuto y'amasaka niko namubwiye imbuto y'amasaka yantwara iki uyinteye byantwara iki nkunda kubaza ibibazo byinshi cyane ntabwo nkunda kwakira ibintu uko nabisanze kandi iteka numva umwuka w'ubushakashatsi ndimo niko abashakashatsi bamera iyo umubwiye ibintu nakubwira ubikura hese wabikomoye hehe ubyemezwa n'iki kwibyo uvuga ari byo nuko ubushakashatsi bumera abatemera ibyo rero babyita conspiracy theory bakavuga ngo ntabwo ugomba kwibaza ku kintu ngo gifata uko nugifata ukura burinjije kuko ugomba kumenya aho cyaturutse ugomba kumenya n'icyo cyabereyeho essence cyangwa essence yacyo muri filozofiya abizi ibyo ngibyo barabizi yayihaye aha hantu nuko yashaka kuramira umugongo nutahegamira rero uzapfa wunamye kandi yari yarashyizeho ikintu gituma umugongo urindwa ugomba kumenya ibintu uko byaje mama rero ndamubwira une amasaka busaka ukayanera byantwara iki yanera indore ngo uzigenda wa mwana we nanga kutumva kandi ubona ko cyagukenya byagutano kabona mu maso yakozwe hari ukuntu buryo umubyeyi kureba wabura umwana muzima ukamenya ijisho kurebye nigirayo reka dawe ariko ashirwa nangira kugenda mbata abantu duhura ngo ariko ngo kirazira kugira gutya na gutya kandi wa mwana buzarikora kirazira kwitambara n'uba badukurikiye barabyumva nyoko atwite yazarubya uyu mwana kirazira kwicarira ingatakira atari uyu mwana nakataraza zakazana sinigeze nshirwa ngeze rero muri kaminuza mu bitaro by'indwara zo mu mutwe muri stage yanjye ya mbere imenyereza mwuga ryanjye rya mbere ntangazwa no ku murwayi wa mbere bamaye gukurikirana yari yarasaze kubera guca kuri kirazira nishe inzoka undi yarambwiye ati namenye igisabo undi yarambwiye ati nishe inyamanza ibyo bintu wowe kubizi byakirira aha yavugaga hari mu bitaro bikuru by'indwara zo mu mutwe birahurirana neza no mu bushakashatsi warimo agatima gahita kajya muri ya myaka nk'irindwi nakubwiye mu myaka nk'itanu datarambaza tuzaba iki mu myaka nk'irindwi turimo turabiba amasaka na mama urumva ndi nko mu wa mbere primaire kuko ngiye natangira imyaka 7 za nasari ntabwo zari ziriho aya mashuri y'incuke umwana w'imyaka 7 rero abazi ibintu byinshi abashamadutse kandi na mbere yewe nari nshamadutse noneho ntabwo bishoboka bihita binjyanayo binsubizayo ayo makuru ababitse ahantu twita muri subconscious mind ahantu hakeneye ikibikangura gusa kugira ngo bigaruke cyangwa byatinda bikajya muri unconscious mind hirya yo hasa no mu mbere hahandi utani ikintu ntuzamenye yuko gihari ariko kikazagaruka
uziko bisa na bya bindi mama yambwiye burya birakora burya wakwica inyamanza ugasara dore nabonye abasaze wamena igisabo ugasara dore nabone abagize gute ariko rero uzasanga abantu bakubwira bati vundi si igisabo si igicuma nk'ibindi ariko nuko batazi ibyo ari byo barakina n'ibyo batazi barakubwira bati umukobwa ni nyirabisabo ni nk'igisabo ni nayo mpamvu ashyingiranwa igisabo kirazira kumena igisabo wagashaka kujya kukimena ngo akuratire ibirimo imbere rwose kuko igisabo ari cyiza hari n'abayita ba gisabo ba bisabo noneho akajya kwirirwa agaragaza ibyo bisabo bye oya kirazira kuko igisabo ni igitereko cy'ubuzima ubuzima ni nk'amazi amazi amenetse ntayorwa amagara araseseka ntayorwa none nukimena uzongera kukibona hehe uzagarura ubwo buzima ntabwo nabyumvaga kugeza mbyumvishe mbonye urumva rero ibintu tunavuga ngo abanyeshuri biga uyu munsi ntacyo bavumbura nta nicyo bageraho nta nicyo bigezaho nta nicyo bagezaho igihugu dukwiye kureba ngo ubundi twe twabareze gute hari uwo mperutse kubona muri aba bitwa ba misi bavuga bamubaza intabire iki amasinde batise umuntu bamutekera intabire akabyikiriza rwose ko bayigerekaho hari n'ibishyimbo simbizi bakayirisha ubugari ntawe z'umutsima ku ruhande rumwe uyu mwana wamwumva kuko ntabwo ari we njyewe ntabwo mvuga ko urubyiruko rwataye umuco kuko umuntu ati icyo yari afite nshobora guta iyi ndangururamajwi yawe kuko nari nyifite nshobora guta iyi nkoni nkayibagirirwa ahantu kuko nari nyifite ariko sinshobora guta ikintu nari ifite ni ukureba rero aba bana barata iki badafite yabonye iki niba iyo ntabire ntawe yimubwiye akaba yaravutse iwabo badahinga bataranamujyanye kwa se na sekuru cyangwa bamuganiriza mu mateka intabire arazira iki ku rundi ruhande ni ukumugarukira ariko nanone kuba atazi si byo bituma imbere y'ihindagurika ry'ibihe n'ibibazo byabyo azabasha kubona uko ahagarara ngo nuko atazi ngo yibazwe ibyo atazi ubuzima ntabwo bugiye kukubaza ngo banze umenye icyo uzi niyo mpamvu umubyeyi w'umunyarwanda yareraga umwana mu byoroshye n'ibikomeye akamuha imirimo yose ngo umwana arindwe inzara ntarindwa umurimo mama yajyaga dukubita akatubwira ati mujye mukora ngo amaboko yanga gukorera inda ngo bwacya akayipfumbata ngo torokora bumeze maze twamara guhaga turimo dukina ngo ajya kukozana amazi undi ngo asinywe undi ngo ajya kugira gute undi ngo ajya kugira gute undi ati nashaka ko tunaruhuka na gato ngo bwiye n'imitsi yanjye muhaze di natwe tugombe dukoreshe ya mitsi kandi koko byaraturemye n'igihe turi abantu bakuru ubwo se urumva iyo ntanyura muri ayo masaka ngo nige kubiba amasaka n'ibizira birimo ubushakashatsi mba narabukuye rutangarwamaboko mwishimira uyu munsi wa none rubigisha umuco amateka ubuzima bushingiye ku muco ubuganga buzima mwabona ko ibintu byananiranye mukaza kwa rutangarwamaboko tukabagangahura nari kubikura he nanjye mba umuganga nk'abandi bagenzi banjye twiganye bageraho bakavuga bati iyi ndwara umurwayi ni ukugenda akaba ku miti noneho yajya yimara akaza tukamuhindi ariko ntizakira ibyo byonyine byakwica umuntu iyi ndwara ni ugutegereza igihe mbese uko tubibona ni ugutegereza igihe oya ntabwo ibyo mu kinyarwanda bibamo ahubwo umunyarwanda akubwira ati icyo ntavura ni nyamunsi ariko ibindi byose ni ukuvuga imana yagennye kugenda uzagenda ariko ubundi nta buganga butagira ubuganga buza ubusa urumva twarize iki twazaniwe iki dutaye iby'umuco wacu noneho rero ubwo ndiho ndi umuganga mu buryo bw'impano nari mbivuze hanyuma ni umuganga mu buryo bw'umurage kuko sogokuruza yandaze ubupfumu ni nawe nkomora y'imandwa nkuru sogokuruza yari imandwa nkuru kuva kera y'u Rwanda hanyuma imandwa nibutse ko biva ku nshinga kubanda kubaba babyumvishe bwa mbere kubandwa biva ku kubanda komatanya abantu ni imana yabo imana y'u Rwanda abanyarwanda babandwa imana y'u Rwanda kandi babandwa abakurambere babo abazimu bacu batazima rero ufashe igituka kikaba gihuye n'imizi yacyo byomatanye akaramata
kandi nanone imana ikaba igihaye ishya n'ihirwe mu butaka gikuriyemo. Icyo giti se kizajya hengwa agati gateretswe n'imana ntigahuhwa ngeze imandwa rero. Zanyamwishyuka mu nduru, zanyamwishyuka mu ntambara, nako u Rwanda ruvugwa. Hanyuma rero umuganga nk'impano, umuganga nk'umurage, hanyuma n'umuganga nk'uwabyigiye. Kubyiga rero biza nyuma, kuko ibyo nibyo mbanza bwa mbere. Ufite ibyo bya mbere wavura bigakunda. Ibya kabiri icyo bidufasha ni ukujyanisha ibintu n'igihe, aho ibihe bigeze ntibigusige. Urumva ko utazi unyirataho ngo uvuge ngo wagize ute kandi mbikurusha. Urumva ibyo twiganye ndabikurusha, ibyo tubikomoraho ntabyo uzi, iby'impano byo wayobeyemo wahagarara utese. Niho rero abanyarwanda niyo twivuga tuba dufite impamvu tukavuga ngo none twaza. None twaza. Ingorane nuko abantu basigaye bivuga ibitari byo, kasi ikubishywe n'umukuru w'igihugu yarababujije kwivuga, nuko ntabyo bivuga. Ubundi kwivuga ni byiza mu Kinyarwanda, ariko abantu barivuga iki batakoze, ari kwishyira imbere gusa nk'akaguru kambaye gusa. Imvugo y'ubu byahindutse kwikina. Nawe urabura gukina indirimbo niba ariyo mukina, cyangwa ukina umupira, ubwo se uri umusazi hubwo. Hanyuma muganga, wenda uyu munsi uraza kunyemerera, wenda sindi bujye cyane ku buganga cyangwa se wenda ibyo tubinyuzemo kubera ko warumbajije urinde, kugira ngo igitangazamakuru cyanyu abakurikiye bwa mbere bamenye uwo baganira. Kugira ngo noneho tuze kwibanda n'ubundi ku kindi gice n'ubundi nacyo ufiteho ubumenyi, ari ubwo bushakashatsi, ari ayo mateka, ari n'ibindi bigiye bitandukanye, ibindi bihura n'ibyo wize, bindahura n'ibintu wasangije abantu ku mbuga nkoranyambaga zawe cyangwa se kuri social media. Wavuze ku ntambara y'Uburusiya na Ukraine. Kugeza ubu ngubu ni iminsi 12 y'intambara. Hari aho bigeze. Kugeza ubu ngubu wenda ndagira ngo tubifatire mu ishusho imeze gutya, utubwire wowe nk'umuntu ubikurikirana, ubifiteho ubumenyi, ufite ubushakashatsi wakozeho, hari icyo abantu bo mu madini bavuga bati iyi ni intambara ya gatatu yahanuwe. Icyo ni kimwe. Hari ingaruka iyi ntambara ishobora guteza. Hari abayita intambara y'ubutita. Ibyo bintu ndagira ngo ugire ikintu bitubwiraho. Jewe naza ku ntambara y'ubutita nk'umunyamateka. Reka mbanza vuga nk'umunyamateka. Yego. Buriya nababwiye ko ndi umuganga, ariko kubera ibihugu byacu, Rwanda, Afrika, bijya gucinyizwa cyane, icyo byakorewe ni icinyizamuco, ihonyangamateka n'ihonyantekerezo. Ihonyantekerezo bwa mbere, hanyuma biturutse ku icinyizamuco, ibyawe n'ibishitani n'ibishenzi ntacyo bivuze, amateka yawe ntacyo avuze, ntuzi no kuyandika, reka tuyakwandikire. Rero kugira ngo ibyo bintu tubivuguruze, byasabye ko tutabivuga gusa nko kubyitegereza, observation, uburyo bw'ubushakashatsi bushobora kwitegereza ibintu, ugasoma ibitabo byinshi, ukagira gute, warangiza ukavuga uti nabonye ko bimeze bityo. Ntago bihagije. Abantu baranakurikirana bakavuga bati ariko ubundi uri ibyo avuga yarabyize, aho amashuri azi yabyigiye hehe. Ibyo rero byanteye umujinya, bituma nyuma y'ikiganga niga umuco n'amateka kandi ku rwego rwo hejuru. Ku buryo rero nabwo byakugora kugira ngo uze uhimahima gusa uvuga ngo uzi umuco, uze guhonyanga ibintu cyangwa amateka. Buriya amateka icyo aberaho, bamwe baravuga ngo ni nk'urumuri rw'isitimu, itoroshi, rudufasha kureba ahahise, kugira ngo dutegure aho uyu munsi n'ejo hazaza. Amateka wenda tuyafate gutyo. Amateka nanone akajyana n'ikibariro, ariko bikaba nk'ikintu kitwigisha mu Kinyarwanda, bavuga ngo umuntu usitara aho ejo yaguye aba ari igihone. Ni ukuvuga ngo ibintu biba bikagenda byiteka byiyegeranya bikitwa amateka. Amateka urumva byagiye byiteka, no kubyita gutyo bifite ahantu biva, byiyegeranya byiteka byiyegeranya kimwe ku kindi. Guteka amateke, urabibona, guteka amateke abana umwe agenda ajya hejuru y'undi, urumva bikazaba birebire. Niko n'amateka agenda yiteka, nk'uko umucanga ugenda ujya ahantu witsimba ahantu kurinda ubaye
ikigugu cy'umucanga kandi waragiye uturuka mu misozi umanuka gake gake umanurwa n'isuri bikazaba ibyo ngibyo. Urazi ko no mu mateka tugenda twiga n'ibisigaratongo, tugenda twiga ibiri munsi y'ubutaka kugira ngo unamenye, ubwo ni no mu bumenyi bw'isi nanone birahura, unamenye uko ubwo butaka bwagiye bwiyegeranya, ibyo byose ubwo wenda n'icyo abantu baba bakwiye kubimenya, ntiwumve ngo amateka gusa ntumenye ibyo ari byo. Icyo biberaho rero ni ukutwigisha ahahise, ariko ahahise ahatubwira atuma tugenekereza uko iby'uyu munsi gituma bimeze bityo, hanyuma tukaba twanavuga tutari ko nejo bundi byazagenda bitya kubera ko dore ubwo byagenze bitya ubu bikaba bimeze bitya, nejo bundi bishobora kuzaba bitya. Yego, abantu bakabyigiraho. N'aba barwana izi ntambara niko bagenda bavuga. Kera abanyarwanda barivugaga bakavuga bati nakubitiye umuntu mukaba nimugenza gute ndamuzamura mukubitira ejo batazagira ngo ni inkangu yamumfashije. Ni amateka y'ibintu byagiye biba. N'uyu munsi ni nkubita undi mutaza kugira ngo ntabwo mbese ni ibintu bingwiririye. Buriya rero uje kuby'intambara wenda nko ku butumwa natanze ngira ngo niba mbyibuka neza, nshobora kuvuga mu ncamake ntavuze ijambo kurindi. Yavuze ko Putin ni perezida n'umukuru w'uburusiya, Burusi, ntabwo wamukangisha imvura kuko azi kuyigusha, azi no kuba yayihagarika igihe icyo ari cyo cyose, kuko hari igihe urugamba rumisha imituku bakavuga ko ari imvura y'amasasu, harimo imvura y'amasasu, nicyo najaka kwerekezaho. Rero nindwanye cyane mu mateka ye, ndetse amateka tubwira ko anavuka no kundwanyi buriya, kuko mu bigenekerezo by'amateka bavuga ko ashobora kuba avuka kuri se nawe wari umusirikare ariko utazwi neza, noneho ise akaba yararwanye intambara ya kabiri y'isi yose. Muri iyo ntambara rero ngo aza kubona imirambo y'abantu, ayibonyemo akubise ijisho abona umuntu wambaye urukweto rujya gusa n'urw'umugore we, ariko ntiyabyitaho, arigendera kuko nta cyamubwiraga ko ari umugore we, n'inkweto zirasa. Ageze mu rugo asanga umugore ntawe uhari, asanze ntawe uhari, yibwira icyabaye. Ajya rero gusaba muri ya mirambo mumpe, kuko bari bagiye kubashyingura, mu nk'umuntu usa narya meza atya njye kumwihambira n'uwanjye. Agiye kumuhamba ako yagize gute, yumva umuntu aracyafite akantu k'agashyuhe. Bamujyana kwa muganga, bamujyanye kwa muganga yaranatwite inda. Iyo nda bavuga yuko ariyo yavutsemo Putin. Urumva umuntu ubuzima bwa muntu bushingiye ku myumvire, imitekerereze, imyitwarire ndetse n'imigirire. Buriya hari abo turi bo bitewe n'inda twasamiwemo, uko twakuze, hanyuma nuko twagiye tubaho. Buriya hari abana uzabona ari abanyamahanga cyangwa inda zigirirwa nabi, zigirirwa urugomo, noneho rero nyina agahora yiteguye kwirwanaho. Uwo muntu rero uhora yiteguye kwirwanaho kandi akazaba n'umunyembaraga cyane, mu by'ukuri atari uko afite imbaraga ahubwo nuko kazi ko ibintu byinshi byagakandagira. Imana yakaremye cyo kugira ngo urabona ko kari hasi cyane, ikintu icyo ari cyo cyose cyagakandagiye, kigakandagiye kahita gapfa. Ugasanga rero kagiye gafite ikintu kimeze gityo cy'igikonoshwa kikarinda. Hari abantu ku isi bameze batyo. Ushobora gusanga n'uriya mugabo igituma nta nubwo navuga ngo ushobora gusanga kuko birigaragaza ari ayo mateka yanyuzemo, hanyuma uko yakuze, uko yazamutse akagenda aca mu bihe bigoranye. Buriya wamenye ko yabaye umwe mu barinzi bashinzwe security ariko y'umutekano w'umukuru w'igihugu, none akazama umukuru w'igihugu, aza kubivaho aba umukuru ngira ngo w'umujyi mu Burusiya ari iwabo, aza kubivaho agirwa n'umuyobozi wungirije hari ni muri ministeri, ngira ngo aza no kuba prime minister, minisitiri w'intebe. Nyuma yaho noneho aza kuba perezida. ngira ngo hari ikintu abantu bakunda kuvuga ngo Putin ni umurakari, ariko kumva ntafite icyo ashingiraho, ntazi impamvu nyine ateye uko. Uburakari bwe naho ngaho buva ni mu mateka, kandi ni umuntu wiyemeza ibintu akaba nta kintu gishobora kumwitambika imbere. Ni ukuvuga niyo waba nde niyo cyaba igiki,
arabicamo agenda agere ku cyo yiyemeje. Urugero nuko kubera uko amateka avuga amuvugaho, kubera kwirundumurira mu kazi cyane no gukunda igihugu cye. Amwe mu magambo yaravuze ngo ntabwo nshobora kugirana ubucuti cyangwa nawe ntuzagirana ubucuti n'umuntu uwo ari we wese wagambaniye igihugu cye. Nuvuga ngo ni umuntu ufite ikintu cyo gukunda igihugu cye, gukunda igihugu cyane, patriotism, kurenza abandi bantu. Urumva abifite kuva kera nka kamere. Kandi noneho hajya no kuba perezida no kurinda yeguza, cyangwa nawe weguje ahubwo wari uriho yiyemereye aravuga ati reka rwose bivemo wowe abari wowe ujyaho. Nuko yarwanaga ku kintu cyo kuzamura uburusiya cyane, kubera biva mu gihe cya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Buriya urabibona URSS iriho nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose, n'ubundi n'Amerika n'Uburusiya byari bihanganye, byaje guhangana. Noneho barayisenya URSS, bamaze kuyisenya, ariko Uburusiya busya butanzitse hariya. Buravuga buti aba banyazi buri gihe bashaka kugenga isi, bakayigengana n'ibyo bakagira bati ntago bazagenga Uburusiya. Nicyo kintu yashakaga. N'uyu munsi wa none urumva ko nicyo kiriho. Kuvuga rero ngo Putin yagize intambara, arimo kubuzwa n'Abanyamerika. Ndagira ngo mbwire abantu nk'umunyamateka kandi nk'inzobere mu by'imitekerereze, ntabwo Putin muri Ukraine arimo kurwana n'Abanya-Ukraine, kuko Abanya-Ukraine ni abavandimwe b'Abarusiya, abenshi ni n'Abarusiya. Oya, ahubwo nta nubwo abanga, nta nubwo ari gushaka kugira ngo abice, ahubwo nuko nta ntambara zibaho zitagira ibitambo. Ahubwo icyo arimo kurwana nacyo, ararwana na mpatsi bihugu yo kuva kera y'Amerika itavugirwamo, ifite droit de veto, yavuga ntihagire undi uvuga, yatera ntihagire uvuga ngo barayifatira ibihano. Ese ubundi ko bavuga ngo Uburusiya babufatira ibihano, Amerika hano hose yagiye itera ninde wayifatiye ibihano? Inde none se nuko itabaho. Nicyo nkunda kubwira abantu yuko icyitwa amahame n'amategeko mpuzamahanga n'imiryango mpuzamahanga ntabwo bibaho, ahubwo ni ishyanga rya rusandi riri mu narige. Nabyo reka mbivuge nk'umu psychologist, inzobere mu by'imitekerereze. Hari ikintu cyitwa egotism cyangwa ego, ni ukuvuga yewe yenyine aba ari ibintu byose biramutswa, ye ndi kamara mvugirwamo, singira egoism ubwikundi cyane rwose. Niho hava egoism, egotism n'ubundi. Mbese ibyo bintu bigirwa hanini n'abana bayumva ibintu byose byabibye, n'ibyo umuhaye ari wowe bimuhaye, umusabye ntaguha. Hariho rero n'abantu babikurana. Niyo miryango mpuzamahanga n'ibyo bihugu niko bimeze ahanini. Ikintu cya supremacy cyo kumva ko ari je uri hejuru y'abandi n'ibindi bintu byose. Ntabwo rero ntago Putin ibyo bintu abikozwa. Amerika urabona yagiye itera ibihugu byinshi kwisi birazwi mu mateka. Yateye Iraq, yateye Libya Kadhafi, sibyo? Urabona n'ukuntu bamwishe, kandi ubona ahantu yaragejeje kugira ngo Afrika iteze imbere, kugeza ku munota wa nyuma agiye gupfa abona ko asumbirijwe. Yabwiye Abanyalibiya, arababwira ati ubu ndasumbirijwe, ntacyo ntakoze kugira ngo Libya imere neza ndetse na Afrika. Nabahaye ibintu byose, nabahaye amazu mutishyura, nabahaye amazi mutishyura, nabahaye umuriro mutishyura, nabahaye ibiki amashuri mutishyura. Muri Libya wagombaga kwiga kugeza unaniwe, wagombaga kurya kugeza unaniwe, wagombaga kugira ibintu byose bihari biri rassuré, ari ibintu abantu bafitiye uburenga atari gutoratora nkuko. Kandi ibyo bintu ari nabyo ashaka gukwirakwiza muri Afrika, kuko yashaka gushyiraho ifaranga rimwe rya Afrika. Buri urabona badukangisha amadolari, badukangisha amapaundi, badukangisha amaki, yabo. Noneho amafaranga yacu ugasanga ni ifaranga ryabo rimwe na yacu menshi cyane udashobora kubara. Ni naho amafaranga yacu agenda atera agaciro. We yashaka gushyiraho ifaranga rimwe rya Afrika yunze ubumwe, abariko nabivuga. Yashaka gushyiraho Afrika yunze ubumwe. N'uyu munsi wa none ni nacyo kintu tubura kugira ngo Afrika ibashe kwigobotora. Twari dukeneye Afrika yunze ubumwe, Leta Zunze Ubumwe za Afrika.
na cyane ko ari natwe dufite icyo twongeraho ubumwe, dufite imitungo kamere, dufite ibintu bye, ariko arangije aravuga atari ku uyu munsi wa none umwana wanjye mwene wacu w'umunyafurika Obama niwe urimo guhiga ubugingo bwanjye ngo anyice. Iyo turuma duhuha kuri izi nkuru z'aya mateka ashishana, bijya kuba natangiye kuvuga ni hariho amateka ashishana araje ishinga isi agiye kuba ibintu ibi tuvuga nyine biriya byo mu Burusiya na Ukraine, ariko ntabwo ari Uburusiya na Ukraine, ni Uburusiya n'ikindi gihangange kidashaka kuvugirwamo. Uburusiya rero bugashaka kwerekana yuko na nyina wundi abyara umuhungu, baramwica uyu munyaribiya. Ariko birababaza iyo uri mu itangazamakuru uzarebe ibyegeranyo by'abatangazamakuru, hari n'abatangazamakuru bakora ibyegeranyo byiza cyane by'amateka rwose, ukagira ngo bize amateka cyangwa n'abashakashatsi ku mateka bazi kuyacukumbura, izo nkuru rwose bakazikora neza, ugasanga yakubwiriye inkuru ya Kadafi muri Libya n'ubuhangange bwe muri Afrika, ukumvura mukunzi, ukumva nta wundi muntu mwiza wigeze ubaho, ariko ukabikunda nk'ibintu byarangiye bitagifite icyo bivuze, nk'imigani y'abakecuru n'abasaza nka bya bindi batuzaniye muri Bibiliya. Ngo ariko iyo migani ngo n'ibiki by'abakecuru ujye ubitera umugongo, hanyuma ukurikira imigani tukuzaniye ya Salomo yo muri Bibiliya. Hari igitabo cyitwa imigani. Ahantu bihuriza n'ikintu cyitwa brainwash, koza ubwonko, ko nganira n'umuhanzi witwa diplomate. Nibyo nita ihonya ntekerezo, sinkunda no gukoresha amagambo y'abandi. Brainwash ni byiza mu cyongereza, biravugitse, ariko mu kinyarwanda cyiza twebwe n'ihonya ntekerezo. Guhonyanga intekerezo z'umuntu zikagenda rwose zikabikinya ku buryo ntacyo zicyumva. Kugira ngo ibyo bishoboke ni ukugira icinyizamuco, ibyawe ntacyo bivuze. Nari nguhaye urugero mu gaciyemo mvuga ibyo by'iyo ntambara, ariko ngo ukuri gushira mu biganiro. Ni ukuvuga ngo iyo bavuga ibya Kadafi, abanyamakuru bacu bakavuga inkuru zeba, Kadafi mukunda nk'umuntu, ariko rwose wari kuduha abaperezida nk'aba muri Afrika mudaharanira ko babaho. Nushatse kubigira mwese muti arakabyara ica uburenganzira bwa muntu, aragira gute mukajyana n'ibyo bihangange. Ese abo muvuga ngo barica uburenganzira bwa muntu bo ntabwo bazi uburenganzira bwa muntu icyo ari cyo. Ninde ukwiye kwigisha undi se ahubwo uburenganzira bwa muntu? Ntabwo natangire kuri kirazira nkubwira uburyo abo batinde baje bakazitesha agaciro, kandi arizo zarengeraga abantu n'ibibakikije, zarengeraga ubusugire bw'ubuzima, busugiye bugasagamba mu isanzure no mu isi. Barangiza kandi bakatuzanira ibintu bidakora byo mu bitabo gusa, mu gihe ibindi byari kamere. Umuntu yaturanaga n'inzoka, yabanaga nayo mu mahoro, warangiza ukajya kwirirwa umwigisha ibintu bidakora byo muri animal psychology. Animal psychology kugira ngo uzajye kumvisha umuntu wigishijwe Bibiliya, akigishwa yuko inzoka iryana, akigishwa yuko ari Satani, ko agomba kuyimena umutwe, no muri genocide abantu bakamena abandi mitwe babita inzoka. Uwo muntu ukajya kumwigisha ngo inzoka ntiryana muri animal psychology, n'ukuri biragoranye. Iryo somo nararyize. Abantu benshi byarabagoraga, ntajye ubwajye byarango kugira ngo ujye kwiyegereza inyamaswa wumva kwiryana. Ariko professor we twigishije, professor yari gendeye n'ubu ndamutarekereye, frère Jean Damascene yambaje, yaratubwiye ati inyamaswa mwebwe mwibwira ko ziryana, ntabwo ari zo ziryana, ahubwo zirajya kukurya kubera icyo zakumvishemo. Imisemburo y'impungenge za adrenaline n'imisemburo y'umujinya za noradrenaline nizi bikumvamo ziraza zitabara. Nibwo buryo imbwa zirya abantu, nibwo buryo intozi zirya umuntu. Buri intozi ntago zishobora kukurya ukizihagazemo, uzihagararamo zikurira zikazamuka mu ipantaro, mu ngutiya iki, watangira kugenda uko umwenda ukora naho n'umubiri ziti twatewe. Uyu munyaza arimo kutwataka gushinga iryinyo, nawe rero ukumva ibintu byakomeye ugatangira kwishimaje, zikakurya zikakubara n'inzuki. Niko bigenda. Ariko ugiye mu nzuki aziririmbira, sogokuru n'umuvumvu yajyaga agira inzuki cyane, akajyamo yiririmbira amavumvu. Ntabwo bisaba ko yambara bya byenda n'ibishashi ubu ngubu za minagirina za kizarabu zituzanira ngo niryo terambere. Iterambere riri gutandukanye n'ubuzima. Iterambere rituma urisha ifurusheti, kandi uwaremye ifurusheti warisha intoki n'agati. Ariko ubundi ubwo mwumva mudafite ibibazo. Uzajye mu Bushinwa n'Ubuyapani umbwire ko barisha amafurusheti ryari, twebwe turabigura.
twagize tugataka ngo biva mu mahanga ngo twabibuze mu byo twabuze harimo n'amafurusheti nkaho tudafite ifurusheti ziri natural z'umwimerere do intoki zacu ni iki se n'amafurusheti cyane ntekereza ko n'uwa designinze ifurusheti aha yagendeye bira n'ubuhonde nta kindi umuntu kenshi azi wanjye nkamubwira ndiko mukaraba intoki hanyuma dufungure atewe ntabwo nkaraba ndihuta ni mu ifurusheti nyine urihuta ntabwo ubasha kumvana n'ibyo urya nabyo ntibikumva rero abantu benshi barya batariye kubera ko tumvana n'ibyo bari kurisha intoki rero urumvana n'ibyo uriye urumva ku byo warumbajije abantu bagiye batakaza wavugaga brain washing cyangwa bamwe bavuze ngo niyoza bwonko ariko ubundi bwonko rega bubamo nibibi wabyoza ntabwo ngewe ririya jambo ryemera yoza bwonko ushobora koza ubwonko ukozamo ibibi ugasigamo ibyiza kuko ubundi koza ni byiza koza ntabwo ari bibi ahubwo nihonya ntekerezo guhonya intekerezo zikaba ikinya biturutse ku icinyizamuco ibyawe ntacyo bivuze imigani yawe ntakivuze iyo migani y'abasaza n'abakecuru ujye ubizibukira ntabwo byazatuma ujya mu ijuru ariko bo bakakuzanira imigani ya Salomo rwose icyo gitabo kikaba gihari ari mvajuru kandi wowe umugani wa sokuru waganaga kariho kuko umugani ugana kariho bikitwa ibicitani n'ibishenzi nibwo buryo n'amategeko agenga ibihugu mu buryo bwabyo bubiteza imbere bwo kwirwanaho se bwo kugira gute byitwa ibintu bidafite icyo bivuze imbere y'abafite inda nini n'imbaraga zo kuyihahira inda nini ya yindi Rugamba yaririmbye ati muyimamayira niba umuntu avuze ati nijya ureba umutekano undi ujya ugira gute akaba agomba kuba ari we urabona Amerika ibyo twavugaga itera Libya yahinduye imara ibi byose turimo dusakuza nta muntu wigeze asakuza ubu turavuga none naho abantu bavugiye ariko harabakubwira bati wagiye ureka ibintu ukareba aho bigana niba uri umushakashatsi ukaba uri umunyamateka byuza ntunabwira abantu kuri kw'ibintu ntunabibasesengurire ubundi ubwo uraganaye niba uri umunyapolitiki ushaka yuko Afrika itera imbere nayo ikigobotora kuko buriya mpatse ibihugu ya NATO otane abize mu gifaransa ni bazi cyane NATO ni mu cyongereza byose ariko bivuga biriya bihugu by'uburasirazuba bikomeye les pays occidentaux bigahagararirwa cyane rero na Amerika ibindi byose bizana nk'uturizorizo nabyo ni ibinyembaraga ariko ntibivugira muri Amerika rero uburusiya nabwo bujya ku ruhande nyuma y'uko URSS imaze gusenyuka noneho imaze gusenyuka ariko uburusiya bukomeza kugenda bwiremarema twariho tubivuga mu kuzamuka kwa Putin ubona ko mu by'ukuri ari nk'impano y'Imana ku burusiya ariko atari no ku burusiya gusa ngiye mvuga no kuri Afrika kubera yuko niba Afrika yari itsikamiwe n'abanyaburayi nibi bihugu nyine bya mpatse ibihugu akenshi ari nabyo byagiye bidukoroniza hanyuma natwe ntitwinyagambure kubera yuko nta wabivugiramo hanyuma bikaba byari bibonye indi nzovu bijye kuba ku rwego rumwe cyangwa biri ku rwego rumwe cyangwa inabiruta byakubitana noneho natwe ibyatsi tugasa n'aboroherwa mu gihe barimo bahondana imitwe natwe tukaba twishakisha Afrika numva aho ngaho yari ifitemo agakiza uvuga gushegeshwa kwa NATO tufitemo agakiza cyane none se ntabwo ariyo yadushegesha ahubwo baravuga ngo Afrika niho ifite inyungu buriya ni nayo mpamvu usanga ibihugu byinshi ariko sinzi niba nanavuga ko ari byinshi nurebe ikarita yerekana uko ibihugu byagiye bitora ejo bundi byerekana ndabyivugira kuko urumva ubuzi ikintu abantu bakwiye kuba ubaha nk'umushakashatsi nuko ibihugu buri Imana tugira nta nubwo byatoye ari byinshi bishyigikira uriya mwanzuro nk'uko byakabaye bimeze kuko urasanga bimwe byarifashe ibindi ntibyari bihari ibindi ntabwo ari mambure ugasanga si byinshi cyane ugereranije nuko byakabaye ubundi byakabaye bitora 100% uriya mwanzuro ariko rero urasanga hari ibihugu bya Afrika byagiye bitinyuka bikavuga biti twebwe turifashe hakaba n'icyavuga kiti oya ntago twebwe tubishyigikiye wenda n'uyu munsi ubwo birakwereka ko burimo biragenda
buke kuko buryo wari warigiriye umuntu ingaruzwa muheto ubwo uti zana amazi gira gutya asinywe atarabirekanya gikora nibi nutabigira utya ndakumena umutwe noneho hagatangira wamubwira atangira kureba hirya wamubwira akinyuza hirya ntahita gutyo burya utangira gutekereza uko ibintu biri bugende. Ku rundi ruhande nanone urabona ko nk'u Rwanda igihugu cyacu nago navuga ko burya abantu batoye simvuga ku gihugu cyacu urabona ko igihugu cyacu cyatoye gishyikira uriya mwanzuro w'uko uburusiya buva muri Ukraine. Mbivuze nk'umunyarwanda kandi ukunda u Rwanda ntekereza ko ariko n'abanyapolitike bacu bavuga utaje kubiba biri inyuma ya politike kuko politike ntabwo bivuze yuko ibivuzwe ako kanya ari byo bihari cyangwa ari byo byateye ibivugwa kuvugwa nabwo ku mpamvu zitandukanye ababizi barabizi mu maro wabyo ariko bavuga ko nk'igihugu cyacu icya mbere nta gihe kinini gishize kivuye mu ntambara kandi ikomeye y'amateka no tugejeje no mu bihe bibi bya jenoside yakorewe abatutsi. Rero u Rwanda buriya ngo nta utinya ijoro atinya icyo barihuriyemo tuzi kibi cy'intambara abanyarwanda ku buryo banavuze abanyarwanda bati twebwe icyo twifuza nuko iby'uburusiya na Ukraine byasoreza mu biganiro kurenza ko ari mu ntambara. Icyo rwose nanjye ndagishyigikiye kiba ngendongeraho kibaye gikunze cyakunda gitese kandi ku ruhande hari abantu barimo kumotera bavuga bati murwane kugeza ku gupfa abantu bagende bitambika imbere y'ibifaru ari inzira karengane isi yose ibibone. Abo bantu hubwo baba bashora nibo jewe mbona yuko badakurikiza uburenganzira bwa muntu. Iyo ushoye umuntu mu ntambara ariko ubwo icyo cyumvikana cyatumye igihugu cyacu gitora kiriya ntabwo ndi umuvugizi w'u Rwanda ariko nkunda u Rwanda n'imandwa nkuru kandi nanone burya ivuga nyine nk'ibyo u Rwanda rwakabaye ruvuga ntabwo wajya kuvuga ibintu mu murongo udakwiye w'igihugu cyawe. Icyo mbona ni nanone nk'umushakashatsi mbirebye cyaba icyo ngicyo cyo kuvuga ngo intambara tuzi bibi byayo nta cyiza cy'intambara n'imvugo yacu intambara irasenya ntiyubaka. Ibi bintu rwose tugize amahirwe bikarangira mu biganiro ariko si ibiganiro bizashoboka bite. Urabona bijya gutangira NATO cyangwa OTAN yashoye Ukraine ariko ni nyuma yuko igenda ifata uduhugu tumwe twegera n'ubundi Ukraine twototera uburusiya ikagenda idufata idushyira muri OTAN ibintu byose mbese bibi bya OTAN kandi ubwo imbeba irya umuhini yototera isuka. Putin ati rero mwabantu mwe twumvikane mwabanya Ukraine mwe bavandimwe mu bintu muhirahira mukora ntimwibeshye gushyira Ukraine muri NATO. Twumvikane namwe bo muri NATO nimwibeshye abantu bo muri OTAN ntimwibeshye ngo mufate Ukraine muyishyire muri uwo muryango wanyu kubera yuko nugushaka kunteza ibibazo nugushaka kunyegera ngo ejo muzarimbura uburusiya ahabwo he kubakivukani kuko niko kuri kwa mateka n'abatabibona uyu munsi nta nutabibona ahubwo ntabwo bashaka kubivuga ubivuge bakupira umugati bagufungira amazi n'umuriro ahubwo ni byiza ko uvuga ko Putin yabujije isi amahoro. Ntabwo yabujije isi amahoro umuntu arimo kwirwanaho umuntu ubona urugogwe rugiye kumugwira ahubwo agahaguruka akavuga ati reka nirwaneho aho navuye ahakomeye nta muntu ugiye wo wankanga ntabwo wambwira ngo ugiye kungushaho imvura kuko nanjye ubwanjye nzi kuyigusha. Ni nabwo buryo atigeze yemera biriya bintu by'ibihugu by'ibihangange by'amategeko byashyizeho byo kuvuga ngo duhagarike ibyo gukora intwaro kirimbuzi. Batoye ko bahagaritse izo ntwaro kirimbuzi nkuko abantu bavuga bati duhagaritse ubu ni ceasefire nta ntambara iriho ariko bakaba ari bwo ahubwo barimo gutegura urugamba. Sinabwo se abarwanyi bakomeye bavuze bati celui qui veut la paix prépare la guerre. Umuntu ushaka amahoro ategura intambara kuko utayiteguye hari abantu bahura bari bagashoza intambara. Nibavuze ngo ushoze intambara wowe ariko nihagira ugi gushozaho ube witeguye kwirwana itegure witegure
witegure yuko intambara ishobora kuba igihe icyo ari cyo cyose no muri iyi si, kandi nawe ubwawe mu buzima bwawe bwose ubaho nudahora witeguye gutyo uzashiduka nawe ubwawe wasenyutse, kuko abantu niko bameze, baba bashaka kumira abandi kubera ya narigi ya egotism twavuze kakantu karehareha mu muntu ko kumva ko ari we wajya hejuru y'ibintu byose. Hari n'abategetsi bategeka baryo kubera yuko ubundi ahubwo ubuzima ni magirirane, umuntu nabandi nigira nkugire icyo ntafite wowe uragifite kuki utakunganirana. Ubwo utabishaka rero urakora intwaro nanjye nkora izindi. Ndetse Putin we akora ikintu gikomeye, aca ku ruhande. Urabona yuko Amerika kuko yari yaramaze gutoresha iryo tegeko kandi ariyo irihagarariye, yagomba kugenda gakeya mu byo gukora intwaro cyangwa igasa n'itakibikora, ariko nta n'ikimbwira yuko yabihagaritse. Kuko ibintu bavuga hariya ntabwo ari byo bivuze yuko ari byo bikorwa. Raporo itandukanye n'ukuri cyane rwose. Urebye ibarura rihari ry'intwaro za kirimbuzi ziri mu bihugu bitandukanye ku isi, usanga uburusiya buri mu myanya y'imbere cyane, ahubwo Amerika igasa naho yahagaritse, ariko kandi nayo ifite byinshi, ariko bagatinya bati aho uburusiya bugeze buraturusha intwaro, kandi koko niko bimeze. Mwibeshye rero mukoreho gatoye ndabarangiza. Noneho hari n'ikindi kintu gikomeye, intwaro buriya z'uburusiya hari ukuntu ziri programme cyangwa se ziteguye aho iterambere rigeze ry'ikoranabuhanga, ku buryo bavuga bati umukuru w'intambara, umugaba mukuru w'ingabo, kandi buriya ni umukuru w'igihugu, aramutse apfuye hakaba ibyago bituma apfa, intwaro zose dufite zihite zirase mu mpande zose. Tekereza rero ibi bisasu kandi urabona ejo bundi Putin yaranabivuze, baravuga ngo baramuhiga bukware, ntago bazi ibintu bavuga buriya ngo hari umukire ngo washyizeho umukire wo kwande w'umurusiya kwa Putin, hari urutuguze rukura ngo rusumbe ijosi. Biriya bintu ni propaganda ya western media, ni ukuvuga itangazamakuru ry'abanyaburayi n'ubundi niyo Amerika, kugira ngo bakomeze bamotere mu bantu ku isi yose, mbese Putin bamugire ruvumwa, uburusiya barugire ruvumwa. Ariko uriya urumva ukuntu yavutse, ukuntu yabayeho, ukuntu yakuze, ni nayo mpamvu bavuga bati mu mwici. Ejo bundi hari umudepite ngira ngo w'umunyamerika niba atari umusenateri wavuze ati barusiya niba mushaka amahoro, mukaba mushaka ko uburusiya butazasibangana ku ikarita y'isi cyangwa bugahabwa akato ku isi yose, mwikize Putin. Tekereza wikize imyugariro y'igihugu cyawe wibanze. Gusa umuntu yakwifuriza ibyiza, hanyuma bashyireho umuntu w'icyo ntazi. Nibwo buryo abaperezida ba Afrika bagenda bavaho. Kwa kwica Gaddafi. Gaddafi baramuhitanye, ntawavuze. Muri Iraq muzi byabaye, muri Syria muzi byabaye, na Kibarega Fidel bari bamugeze hano cyane. Castro muramubona nuko yabarushije umuntu wese utangiye kuza. Urabona Mugabe ejo bundi uko byagenze, nubwo yagiye wavuga ngo arashaje, ariko bari bamugeze hehe kurinda bamukuraho. Umuntu wese utangiye kuzamuka afite imvugo yo guhagararira Afrika, yo kwigobotora, yo kuba umugabo mbese mu bandi, aya uwo ntaga ngo aracinyiza abaturage bawe se kavu n'umuheto, abaturage bawe. Hanyuma bakavuga ngo Putin arimo kwica abantu nzirakarengane. Aho hose bajyaga nta bantu bapfaga, nta ushyigikiye ko abantu bakomeza gupfa cyangwa ikibi gisimburwa n'ikindi. Ariko se niba ari byo ushyigikiye wowe undwanya, niba nkubwira ntitugire ibiganiro, niba nakubwiye ntibigende bityo bizagenda bityo, urumva ko Putin yatangiye kubibabwira mbere. Arababwira mureke rwose kujya muri ibi bintu birateza akaga, ahubwo muze twiyunge tugire gutya na dutya nk'abaturanyi nk'abavandimwe, bizagenda gutya na gutya. Ntabwo bishaka ajya no kujya muri Ukraine yarabivuze. Ufite abandi bakumotera ku ruhande. Abamumotera ni bande? Abamumotera nabo bamubwira bati wowe ubona n'amazina bitwa n'abavandimwe Vladimir, hanyuma na undi nawe ni kimwe, Zelensky, ibintu nk'ibyo ni abarusiya bose, n'abarusiya. Noneho baramubwira bati ngwino muri NATO, no muri OTAN, twebwe tuzakurinda, tuzagira gute. Ntirukomye, bimera nka yangabo y'umugore ngo igushora ariko ntigukure, bimera nka umuheto
ushuka imyambi ariko bitazajyana ugapfora ukarekura. Uyu ni n'umwambi udafite intego rwose. Buriya Ukraine irimo irapfa nk'umwambi udafite intego. Ubundi twebwe mu kinyarwanda kirazira yuko umuntu apfa kurasa umwambi uko abonye. Ariko bareba tipe baragushora n'abatindi babi cyane. Bavuze abatipe nabunze uko bigera, ubundi nkunda gukoresha abatindi. Abantu batagira umutima w'ubuntu. Mutima w'ubuntu no kuvuga ngo ubo bareba inyungu zabo gusa. Ibihababarira byose ntacyo bivuze. Tuzakurinda igihe cyo kumurinda baramurinze se ishwe. Bamushyize se muri NATO ntago bamushyizamo. Twegeze nahavuga ati nimushyire mu rwose ariko mu Rwanda kuko bavuze bati ntago twajya gutabara igihugu kitari cyo muri NATO. Ahubwo twebwe icyo dukora turashyira ingabo zacu hafi aho ngaho kugira ngo hagize igihugu kiri muri OTAN cyototerwa nkuko amategeko yacu abivuga tukirengera. Ikindi twagukorera wowe twebwe turaguha intwaro zo kwirwanaho. Inshuti zanjye reka nkubwire ngo usenyurwe umutiza umuhoro. Nurese si imihoro nyine barimo kumuha. Nose umuntu aguhaye intwaro abashaka yuko uhagarika aragira ngo urwane, kandi urwanisha n'abatarabitojwe. Tekereza iyo ujye kubona umukinnyi w'umupira w'amaguru wa tenisi wiki wari n'igihangange ku isi ahesheje isi bikombe n'umunezero ayivura umujagararo kuko isi iramwishimiye akareka ibyo uruhembe yari yarashyizwemo akajya ku ruhembe rw'intambara kugira ngo ajye kurwanisha imbunda, kugira ngo ajye kugira gute. Kandi ku rundi ruhande niko babwira abanya-Ukraine mwitambike mu nzira, mwitambike imbere y'ibifaro bya Putin by'Abarusiya, noneho ibitambagaza makuru bibifilme babitangaze babone ukuntu inzira karengane zirimo gupfa, isi yose yanga Uburusiya. Putin uko wamugira kose ntacyo bivuze. Ariko cyakindi wavuze uti imvura yego nushaka rwose arakugusha hirenzeho. Akaba ari cyo kintu kiri gutuma wenda haba iyo ntambara y'ubutita nyine kuko gutinya cyane kuko icyo gihe batangira kubigira n'ibihano bagiye bamufatira bikagira n'ingaruka ku bukungu bwe, ariko bidashobora kumumara kubera yuko buri yo wizigamye ukazigama ukaba ufite ibyo wiringanije ukaba usinziriye uzi icyo wokeje, hari imyaka myinshi rwose Uburusiya bushobora kumara nta kintu na kimwe cyangiritse. N'ubu ngubu baba bihomberamo n'ibyatsi n'ubundi ngo inzovu ebyiri zirwaniye habara ibyatsi. No mu Rwanda twatangiye gutaka gaze, ibyizamuka ry'ibiciro wenda nabyo turabivugaho n'amavuta kugwera yuko gaze irenga 40% ikorwa n'Uburusi. Ubwo rero urumva barimo kubahombera n'ibandi. Uburusi bwo bufite ibyo bugomba kuba bufite, kuvuga ngo wafunze amabanki yabwo ngo wahagaritse ubucuruzi bwabwo nta kibazo. Yaranababwiye ati ibyo bintu murimo gukora ahubwo ntimwibwire yuko ari ukoroshya intambara, ahubwo ni ukwerekana ko namwe mu ngabyeho ibitero mwitega ibishobora kubabaho. Kandi aranabaha umwitangirizwa, barundi bavuga ngo arabagabisha, niba ari byo arabihanangiririza, arababwira ati mwitonde haramuka hagize igihugu kitambika mu mugambi wanjye kizabona ingaruka kitigeze gitekereza mu buzima, zitigeze zitekerezwa mu mateka. Urumva atari bya bisasu se yavugaga. Atangira no kubwira ingabo ze zishinzwe intwaro z'uburozi za kirimbuzi, mutangire muzitegure sha mutegure twereka abantu ko butare bukomwa. Arabivuga openly ku mugaragaro. Niyo mpamvu rero wari urimo mbaza, sinzi ko nasubije, ni ikibazo kigari, niyo mpamvu nayo nakivuzeho byinshi, ngena ntanga n'ingero z'amateka z'ubushakashatsi. Utise n'ubuhanuzi ni ya ntambara ya gatatu y'isi, abanyamadini bayita Armageddon, ni iki cyangwa ni intambara y'ubutita. Giye nk'umunyamateka navuga intambara y'ubutita kuko urumva baraterana amagambo. Bamwe bati ngwino muri NATO Ukraine tuzakurinda kandi ntibayirinde, tuzakurwanira kandi ntibayirwanire. Uriya mugabo baramushoye cyane. Ubwo ndagira ngo muganga noneho duhite tujya no kungaruka bishobora guteza guhera kuri uwo mu president wa Ukraine, kuri ubwo Burusiya busa nkaho bwitwa ko ari bwo buri mu ntambara niyo NATO cyangwa Amerika ndetse na Afrika muri rusange, twe turimo n'u Rwanda. Abambere baharenganira n'abaturage b'inzira karengane. Buri gihe
ari Amerika yijya muri ibyo bihugu bitandukanye, twaze tuvuga muri Libya, twaze tuvuga muri Iraq, twaze tuvuga muri Syria, hehe n'ahandi, bagenda bavuga ngo bagiye gutabara abaturage inzirakarengane, kandi ari byo bitambo hubwo. N'ubu ngubu abaturage bo muri Ukraine bagombaga no kuba barihungiye, kuko Putin yabanje kubaha umwanya ngo bahunge, baranga manga guhunga cyane. Urabona ko we yatangiye arasa ibikorwa bya gisirikare gusa, ni ukuvuga ngo mu yandi magambo ni nko kubabwira ngo ntacyo mpfa n'abaturage. Ku rundi ruhande uzi ko nk'intara yigaruriye bwa mbere, ahubwo umukuru wayo yavuze ati rwose abaturage mwese muyoboke. Bivuze ngo ukaze na census ugakora ibarura, uzasanga hari abaturage benshi bo muri Ukraine ahubwo bashaka kuba abarusiya. Ariko noneho mpatse ibihugu gakomeza igagenza gutika motera. Icya mbere rero, ingaruka za mbere zikomeye ni bya byatsi, ni umuturage w'inzirakarengane, ni rubanda rukomeza kuharenganira. Bwa mbere abanya Ukraine kuko barimo gushorwa mu bintu batazi. Aho ngaho ngewe nkabana navuga ngo ahubwo ku rundi ruhande, iyo abanya Ukraine bari bazi ubwenge, uriya mu president uri ubu ngubu ushukwa akabyemera, yavaho bamukuraho, hakajyaho umu president baje kumvikana na Russia, n'ubundi ukuruta nyine umugisha inama, uramwiyambaza, kuko umugabo n'abandi rero umugabo ukuruta nyine uramwiyambaza. Ntabwo ujya kuvuga ngo tujye mu mitsi, wajya kujya mu mitsi n'umuntu wowe ukurenze, ahubwo wakabaye wiyambaza ukanatera imbere. Noneho ku rundi ruhande hari abavuga ko ubiyambaza bavugira bati twiyambaze kandi ntibazagira icyo bakumarira, ubundi nyine nutareba ntiyagerageza agahunyeza. Hanyuma aho n'ingaruka rero ku ruhande rwa Ukraine, ku buryo Ukraine ishobora no gushiduka yabaye imara rwose, ikaba itakiri nk'igihugu, kandi ubwo burenganzira ubundi yari bufite, yashobora kubaho nk'igihugu, ariko gifite nyine aho gishamikiye. Urumva umugabo n'abandi n'abagabo bose uzabona ari ibitangaza, bafite aho bavuka kuri ba se na ba nyina. Ibyo ntabwo ari igitangaza, ni nako isi izahora iyobowe. Ikibazo ni ukugira nk'igikoresho gusa, wowe nawe ubwawe nta n'igitekerezo ubigizemo. Ku rundi ruhande rero, kubera ya ntambara y'ubutita yo guterana amagambo, kuko muri bo na Putin ubivuga gutyo, uretse ko nkurikije ngenekereje nk'umushakashatsi mu by'imitekerereze y'abantu, ntabwo mbivuga nk'umupfumu kuko ahangaha nta ndagu nakoresheje, ndimo ndatekereza, ndimo ndareba nk'umushakashatsi, ntabwo birimo kunsaba indagu. Hari ibintu bitadusaba indagu, ahubwo tukabireba nyine nk'uko tugomba kubireba, tugapfumura mu buryo bw'intekerezo. Putin bashobora no kubikora kubera amateka yagiye abamo. Kuri ibyo byose twahereye, kuko yaramuremye muremamo mutagira icyo yumva. Nari ngiye kuguha urugero rw'uburyo yatandukanye n'umugore we nyuma y'imyaka 30, ngira ngo ningahe. Amuziza iki? Amuziza yuko ntaga umwanya, ntabwo agera muri sheri shushu, urugo aruha umwanya mutoya, yibera mu kazi gusa. Niba ari akazi nta kibazo, ukaba wumva ko ariko kadutandukanye, ahubwo utakanshyigikiramo. Ibyiza cukwawe nanjye ncukwanjye, n'ubu nta mugore agira. Yabyaye abana 2 gusa b'abakobwa. Ubwo so umuntu urumva nyuma y'imyaka 30 ningahe bana n'umugore, kandi uri umuntu ufatitse, uri serious, ntabwo byoroshye kugira ngo mutandukane. Noneho uri n'umuntu w'igihangange kuriya, akenshi uvuga uti batavuga ngo batajya, oya, uriya n'umuntu utagenda kuri batavuga ngo. Ubu rero niba Amerika ikomeje kwigira ishyano ryose, niba muvuga ngo mufatanyije na ibihugu byose bya OTAN, Ubufaransa, Ubwongereza, nkehe bose n'ibindi bihugu bigiye bibashamikiyeho, reka nze nanjye ndabirekura pe, aho kugira ngo mpfe nk'imbwa ndapfa nk'umugabo. Uzi ko nabyo bishobora kuba. Ariko rero Imana twagira bariya nanone bafite imitekerereze yigiye imbere mu by'intambara, nabo kandi bakunze ubuzima. Cyo baharanira no kugira ngo ibihugu byabo biruta ibindi. Bamaze kubisenyera rero n'ubundi nta gihugu cyasigara kiruta ikindi. Niyo mpamvu byitwa intambara y'ubutita, kuko buri wese aravuga ariko ntawe ushobora gukoma imbarutso. Amerika iravuga turabaye intwaro, ariko ntishobora kujyamo ngo izirwanisha.
iravuga ngo abasirikare ibihumbi bingahe ba Amerika bahoze mu ngabo zayo bavuze ko bajya kurwanira Ukraine ariko yo ntijyayo mu buryo bweruye kubera iki ku rundi ruhande ariko dufite Putin naho hanteye impungenge avuga ati mwebwe mutegura intwaro zanyu zose intwaro z'ubumara muzitunganye neza muzibure kuko izaniza dushobora kuzikoresha uratinya icyo umugabo yavuze kuko mu mateka ye ntabwo turabona avuga ibintu ntabikora na mbere uzi ko yabanje guteguza igihe kinini ko azajya muri Ukraine nibitagenda bitya nzagenda kugeza ku munota wanyu abaperezida bose bagiye baganira bakomeye yaba w'ubufaransa nka Macron we nta n'ikintu yavuga imbere ya rwose urumva no mu mitekerereze no mu urumva turavuga iby'abantu mu mitekerereze yabo n'imyitwarire ari hasi cyane rwose kuri Putin no mu myitwarire buriya biratandukanye cyane umwe musaza nawe wa mukuru w'igihugu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden ukuntu bamugaragaje buriya abantu barabona ibi ngibi bijya kuba birimo kuba intambara yarose barerekana Putin kandi mukuru ari mu myaka za 70 ariko arimo kwirira ibyuma mugani nkuko mubivuga kuri icyuma ari muri bar arimo aragira arakora siporo ze ni n'umuntu ukunda ikintu cyo akerekana ko ari fit cyane rwose yikomeyemo ko yiyegeranije yumvana nawe ubwe yagifite imbaraga undi nawe baramwerekana ko kuri esikariye mushobora gushiduka n'ubundi ubuhangange bwa Amerika bugenze gutyo ahubwo icyo nicyo nindi bunasoreshe indagu ahubwo icyo zivuga indagu zacu z'u Rwanda kuko buriya nta kintu na kimwe kiba ku isi si no mu Rwanda gusa indagu zacu zitarakivuze ntabwo abantu babizi nibyo abanyamadini bavuga hanini nzakubwira yuko erega nibyo amadini va amahanga yigisha niyo Bibiliya ntabwo ari yabo Bibiliya ni nyafurika ni ibintu bya hano muri Afrika akenshi babivugira kuri Egypt ko ari ibintu byo muri Egypt ariko yewe ndababwira ko na Egypt biva hano mu Rwanda na Rwanda iyo tubivuze gusa ngo biva ku nshinga kwaguka bizira imbibiza biza ahantu nzaba n'izigihe bigasobanura ko iby'ubuzima byose tubona byavuye ahangaha bikabona gukwira ahandi u Rwanda inda isamirwamo kandi ndibyara ubuzima bikavuga ngo nta buzima bwigeze bubaho butavuye mu nda ubwo n'ibindi byose byavuye hano mu Rwanda ntabwo abantu babyumva turaje tubahe ibimenyetso by'amateka bifatika by'ibintu byagiye bibaho niba ari ibicukurwa mu butaka niba ari ibisigaratongo niba ari iby'imigani y'ibitekerezo myths niba ari ibiki byose tubibere cyane urugero naguha ni nk'ibyo bavuga muri Bibiliya by'uwitwa umucunguzi w'isi witwa Yesu cyangwa Yesu Kirisitu amateka ye uzayarebe nabitangaje neza ku mbuga zanjye zose wandike amateka ya Kirisitu muzanano wizizwa none na Kibogo umutabazi Kibogo biva ku nshinga kubogora bogora ayo mazi bogora icyo kibindi indobo yibasi iki abantu bakivomera mu bintu nk'ibyo birangaye kugira ngo atameneka kubogora gusubiza ibintu mu murongo kandi amazi uzi ko ari ubuzima ya magara aseseka ntayorwe kubogora niho dufite ba Kibogora niho dufite ba Kibogo urumva rero ni ugusubiza ibintu mu murongo ni ugucungura ibyari bigiye gupfa umutabazi n'ubundi ni umucunguzi bivuze ngo Mesiya ni izina ry'iryibano hano iwacu mu Rwanda amateka arasa neza uko yamanutse mu ijuru akamanukira mu mubari akasanga bari baguye bavuye mu ijuru kubera gucumura ku Mana kwa kundi ko kumanuka kwa Satani n'ibiki byose Satani ntabwo ibaho habaho ururema na rurema nkwashe ni ibintu bagiye baremekanya kugira ngo babyazemo ikindi kintu nkuko bagira batyo bakarema politiki kabyara ibindi uwari umukuru w'igihugu bakamuhindura izari ingabo zimeze gutya ni kwisimeze ngo ni urugendo rujya mu ijuru ngo ni ijambo ry'Imana rivuye hehe ibi bintu kandi siragenda ibimenya nizo ngorane abantu banafite nuriya nta wari uzi ko yakwigomeka kuri Amerika kuko ntabwo abantu bari bazi ko umuntu ashobora gushoza intambara kuri yareba igihangange kitavugirwamo kiri kumwe n'ibindi bihangange
ubwo rero ndashaka kukubwira ngo ibintu abantu bavuga ngo nibyo bazanye cyangwa nibiviriya ahanini biva hano mu Rwanda nicyo nakubwiraga yuko nta kintu abanyamadini bavuga ngo ubuhanuzi ngo bavuga ubuhanuzi n'iki sindagu niho baje bavuga yuko umuhanuzi aruta umupfumu kandi ahubwo mu kinyarwanda tubafite bombi dufite umuhanuzi tukagira n'umupfumu ninkubwira ayo mateka ntabwo dufite umwanya uzagaruke nzayakubwira tunayatangariza abantu ariko umupfumu we avuga ibintu agatanga n'intsinzi umuhanuzi we arabivuga ariko nta ntsinzi atanga ubwo si urutundi ninde warangiza ugahita ureba urutirigongo abantu bigoragorezaho aho abantu bafite umusokoro mbese ahantu abantu bafite ishingiro ry'ubuzima bwabo niyo umupfumu aragura agatanga n'intsinzi hanyuma umuhanuzi we akavuga ibizaba ariko ntagire icyo abikoraho niyo dufite nk'abaraguzi b'umutwe ukavuga yuko ibyo ngibyo mbese ari mvajuru ubu dufite abahanuzi benshi mu madini ariko nta bapfumu tugiramo umupfumu ahubwo bikitwa ibishitani kandi ari byo biva ku nshinga gupfumura kurenga ibigaragara ukagera mu bitagaragara ukabwira abantu ubushake bw'Imana kandi ukagaragaza n'intsinzi y'uko ibintu bigomba kugenda niba harimo amateka rero ahubwo iyi ntambara irimo kuba u Rwanda rwayivuze kera mu ndagu zayo kubera yuko niho batubwira iby'impongo zera zizaba zimarana muri icyo gihe cy'impongo zera zizaba zimarana ibintu bizagaruka bisa n'ibyuyubitse byongere byiyuburure nukuvuga ngo ibyari hasi bizajya hejuru ibyari hejuru bizajya hasi ibyo bintu bibabwiye nk'umupfumu ibyo bintu bibabwiye nk'umunyamateka bibabwiye nk'umucukumbuzi n'umusesenguzi w'umushakashatsi kugira ngo kuko natangiye nsobanura wibuke tugirana ikiganiro hari igihe buriya muza kunkoresha ikiganiro ariko ntimunkoreshe ibyo mwagomba kunkoresha nkababwira nk'umupfumu kuko nabanje gusobanura icyo amateka aricyo sobanurira ku gisobanuro kimwe cy'amateka nize muri kaminuza kivuga icyo amateka aricyo amateka ni nk'urumuri rumuri kahashize hashize hatabona kuko hacuza umwijima abantu benshi nibarebayo ntibanahazi kugira ngo niturebayo hatubwire iby'uyu munsi tubashe kubisobanukirwa kandi nanone ubwo turi uyu munsi tubashe kubona ejo hazaza urumva yuko bitaranatekerezwa bitaranibazwa mu ntekerezo za muntu uko byazabaho indagu zacu zari zarabivuze impongo zera ntabwo ari abazungu se no kuvuga ngo indagu icyo zigaragaza nuko aba bazungu bagomba gusubiranamo cyane kugira ngo ibone uko yigobotora cyane mbabazwa cyane n'abakuru b'ibihugu byacu batazi ibi bintu badashaka no kubimenya badashaka kuraguza badashaka gupfumuza niba rero gupfumuza nibumvike amateka avuga kuko izozo nindaguza amateka nta kibazo urambwira uti narabatijwe ndi umukirisitu ndi umusiramu ibyo nibindeba ariko ntabwo amateka yatakureba nta kibazo bikurikirane nawe wisesengurira ubundi se ntibinagaragara uyu munsi wa none wavugaga iby'ingaruka ariko icyo kintu abantu bakibiki kuko ibyo indagu zacu zirabivuga zibijyanye n'u Rwanda n'isanzure kuko u Rwanda ni isanzure n'isi ntabwo ari u Rwanda tubona dufite mu Rwanda no mu Rwanda rw'iyo nicyo gituma rero ibintu bibera muri Ukraine no mu Burusiya rutangarwamaboko nkabivuga nk'umuturage waho kandi ntari kuko biri hariya nanjye birandeba n'uyu munsi wa none birimo kutugiraho ingaruka nababwiye nti umuturanyi arwaje ibinyoro kosha ikirago ngo ivuga ngo ni ibintu by'Uburusiya ngo na Ukraine ngo n'abanyamerika bareka ngo ubundi ngo turajya kubyivangamo iki tujya kwibuza inkunga zacu inkunga barimo kugwaniza kuguma mu maso ejo wari ufite n'abandi bazi guha cyangwa nawe ukaziha ubundi se barinda bagutera inkunga wowe nturi umugabo wakwirwanyo muri make Putin tumwita urumuri rwa Afrika mfasha ahubwo ni umutabazi atabariye isi kugira ngo ayikize ibyitwaga ibihangange kandi ahubwo bigendera mu ndamu zabyo fine hari abantu bazambwira bati kantu ka fine rutuntu abantu bagiye bumva nzanamo kandi ubundi atari ko nganira nuko ndimo kuganira ibintu kenshi mukunda gukiniramo kandi mukabikiniramo muri utwo turi mirimi mugenda muvangavanga kenshi abantu batanagerayo neza no kuvuga ngo igituma bimeze bityo ugasanga abantu
baravuga bati ibyo ntacyo biturebaho, ariko ngiye nkababwira nti birabareba. Umuturanyi narwaza ibinyoro kosha ikirago niba uri umunyabwenge. Ubu urabona ko natwe mu Rwanda ejobundi nibwo minisitiri w'ubucuruzi n'inganda yavugaga ku bijyanye n'ibiciro birimo kuzamuka. Urabona abaturage batangiye gusakuza, byose byazamutse. N'ucuruza ngira ngo ibitoki byo muri Ntuza, we yavuga ibitoki byo mu Gisaka, nawe aravuga ngo byahenze. Karoti ziva mu majaruguru nazo zahenze, ibirayi, ibijumba bihingwa mu kabande urege kubiguruka bibura ku isoko, byose ukibaza birava muri Ukraine. None rero niba tunavuga yuko dushyigikira ibihugu by'ibihangange, ariko natwe dukwiye kwigiramo akantu kibanze, kuko burya ugatira n'ibintu byose. Ubu hadutse ikintu ngo umuco uratira, ngo ururimi ruratira. Umuntu ajya gutira ibintu afite, umuntu akajya gutira ikise, akajya gutira identity afite akito mu Kinyarwanda icyo umuntu yitirirwa akito. Ikintu umuntu akureba akavuga ati uyu n'uyu yitirirwa iki kubera afite akito. Ariko ukumva umuntu buri gihe arakuvuga ngo notre identité, ubwo ni Umufaransa, identity yacu, identity yabaye identity. Kugeza nubwo n'indangamuntu nayo yenda kumirwa na ID number, ID, identity. Kuvuga abadutegeka bacu mu ntebe zitandukanye bagiye bahabwa, aho kugendera ku butegetsi twari dufite ngo tuvuge ngo umutware w'umuco, umutware jewe ni nako mvuga, ntabwo nshobora kuvuga minisitiri w'umuco. Minisitiri w'umuco se minisitiri c'est quoi? Qu'est-ce que c'est le ministre? Ariko umutware w'umuco atwaye, yashinzwe uwo mujishi w'umuco. Umutware nyine ukumva n'ibyo ari byo, afite umushyiraho nawe akamenya ko afite uwo atwarira, hatari ibintu bye, kuko hari abajyamo hariya nabo bakumva ko ari ibyabo, kandi bafite uwo batwarira, bifite uwo biramutwa. Nyagasani umukuru w'igihugu ni Nyagasani, niwe ufite ubuzima. Ntumva ko n'abo baturage barimo gupfa kubera ko Nyagasani wabo yabutanze. Wakwita umukuru w'igihugu Nyagasani, ari kuvuga ngo arakabya ngo Nyagasani ngo ni Imana. Nta yindi Mana tuzi. Semidogoro ya Semigege yavuze ngo umwami uyu si umuntu, aba umuntu ataratorwa, atorwa akiyaka rubanda. Ni umusizi, abasizi burya ni nk'abahanuzi. Aba umuntu ataratorwa, atorwa akiyaka rubanda. Nagasani gase sinagasani gasengwa, ko ntabwo wamwigerereza. Ariko nagasani ni Imana mu bantu. Wabyumvise? Urumva Zelensky uwo nguwo yatanze abaturage b'Ubayikirani barimo barabasyana barabakanagira nk'ibimonyo kubera umutindo umwe yanze kuvaho no kumvikana na mugenzi we kandi umurusha imbaraga. Abandi barimo bamushora bati we komeze intwaro utamuhaye abazirwanisha. Wagiye ukazirwanisha, wowe uzi kuzirwanisha. Ni Nyagasani. Ubu rero ba Nyagasani dufite ni abaperezida, aho za repubulika zaje nazo sitwe twazizaniye. Nimurekere mubone n'ingaruka zazo ko mwanzi by'abami se. Sinenda kubagarura. Ngira ngo umuhanzi witwa Diplomate namukomojeho gato, nawe yarabiririmbye ejo bundi muri Karinga, mu ndirimbo yitwa Karinga, ati havuyeho nyine ntago ndayumva, ati bakwiye iyo Karinga nyine bazana indi politike, bavuga ko Karinga ari mbi, ashaka kubigeranya n'ingoma ya cyami. Nkuko bivuze uti mwanzi ingoma y'abami. Ubwo yavugaga ko hari ibyo bakuye babyita bibi, ibyo bazanye nabyo ahubwo ugasanga ari byo bigize ingaruka mbi. Ahubwo nibyo byabaye bibi cyane kuruta. Ntabwo iyo ndirimbo nayumvisha, ariko niba ari uko yabivuze, umuntu utamwumva yaba afite ikibazo. Uwo niwe Diplomate. None se iyi se tugezemo? Si tugezemo. Ako buriya abami bari bafite uburyo bumvikana, wabona umwami akurusha imbaraga ukemera akagutwara. Igihugu cyawe kikajya gitura amaturo iki. Ni nako n'u Rwanda rwandaga, igihugu kidatura u Rwanda byanze bikunze bakigaruraga ku ruhembe rw'umuheto. Kandi ugomba kubyemera. Ibihugu byinshi byagiye byigarurirwa n'u Rwanda. Noneho rero ikibazo dufite, turavuga ko twishigikirije kuri ibyo bihugu, ariko ugasanga twebwe nta n'ikintu na kimwe dufite. Navuze mbwira abantu niba turimo gutaka ifarini, kandi ubundi nta farini dufite yanditseho ko ari made in Ukraine cyangwa muri Ntuza muri Russia. Ari ujya ubona. None se ubwo wambwira ngo twabuze ngo ifarini gute hano? Noneho ku rundi ruhande hari inganda zacu zivuga ziti twebwe dutunganya ingano.
hari n'ibice byacu bihinga ingano. Ingano nizirorera ubwo wenda zabaye nke kuko hari igihe bazakubwira bati zera mu gihugu ni nkeya burya ni 5%. Burya mubona mbese tuvuga ngo duhinga ingano ubundi iyo byakomeye duhita dushyira mu mibare tutagira kubona imibare kandi ubundi mbere batubwiraga yuko tubifite. Ibintu nabyo ntago byemereye igihe urutangarwamaboko. Kukize mbere batubwiraga yuko tubifite. Isukari ko tuyifite hano mu ntuza ikabuye mu biceke bya ntuza bya Nyabarongo nayo yamazwe n'intuza n'urufunzo tudashaka guhinga ngo twuzuzemo ibisheke kandi tubikeneye ahubwo nibihari ugasanga abantu baravuga bati birapfa ubusa byabuze ababigura. Hari isukari mu baturanyi bavuga bati tuzayishakira abaguzi mu Rwanda hehe n'ahandi kuki tutagura iyo ngiyo. Isukari kaba yahenze ngo uburusiya na Ukraine byagize bite. Noneho hari n'izindi nganda ziba zirirwa zirya umwanya gusa ku bitangazamakuru na televiziyo y'igihugu. Twebwe dukora amandazi mu ntuza mu ifu y'imyumbati. Nahoze mvuga kuri Twitter yanjye nka Kinazi ni ari hakurya y'iwacu najyaga no kubyishimira abanyamayaga ku mayaga ni ku mahoro. Ariko ubu ntibari babonye umwanya wo kugira ngo bya bidiya reka mbyite gutyo cyangwa ayo mandazi akorwa muri iyo fu y'imyumbati abantu batamenyereye bayakundisha abantu mu gihe iby'ifarini byabuze. Ifarini izajye kuza isanga abantu baranywanye n'imyumbati. None imyumbati mu isoko ariko mu Ruhango bazakubwira bati imyumbati irimo irapfira mu murima yabuze. Mu majyaruguru ibirayi usanga baratubwira ngo byaboreye mu mirima byabuze abaguzi kandi hari umuntu ukubwira ati nari ntangiye kubikoramo ibisuguti nari ntangiye kuki tutabibona aka kanya ukora ibyo twakabaye tubona kurinda ibintu bikomeye kandi mu minsi ngahe gusa iminsi ngahe yonyine. Buriya rero ibyo bintu nakubwiraga iby'inzovu ariko iyo mvuga ibi bintu mbambabaye kubera ko ngiye nkurikira umurongo w'Indagu kandi nzi ko Indagu zitibeshya. Iyo mbwira abantu Indagu nkabona bararindagira gusa bari mu rwijiji ngo barakijijwe bagize bate kandi ari ibintu bizabagiraho ingaruka. Birambabaza cyane. Urumva barakubwira ko mu gihe izo mpongo zera uzera nyine urumva nabera zizaba zirwana zimarana. Mwene Gakara we azaba afite n'abanyafrika bazaba bafite umwanya wo kugira ngo bagire utuntu twabo bihugikana bagire uko bisuganya bagire uko basaranirana ejo nibijya kugaruka basange nabo hari abandi baribo. None se wagira ngo uburusiya bwo bwahoze bumeze kuri ubwo urumva byakagombye kuba bitangira no kuri izi nganda zacu ntoya zigaprofita nukuvuga zikabyaza umusaruro aka kanya gatoya tugatangira kwigira aka kanya gatoya kwishakamo ibisubizo. Ibyo bintu byabuze n'ubundi ntacyo twari tubikeneyemo. Amavuta n'urupfu biki nitwikorera yacu ni twikorera yacu. Tumenye uko dutunganya ibyacu dufite hafi aho tumenye uko dutunganya ibyo biribwa byacu nk'ibyo bisuguti twavugaga cyane ko tugira n'amahirwe yo kugira ibintu by'umwimerere kurusha abandi. None se wambwira gute ko twabuze ingano? Iyo Twitter nayivuze nayo niba mumbaza ibyo mba navuze no kuri Facebook page yanjye yitwa Muganga RUTANGARWAMABOKO. Birababaje ubwo nahoze ndeba ibyo ministry yasobanuye uwo mutware nyine ushinzwe by'ubucuruzi n'inganda avuga ngo urabona ngo ingano nyinshi ngo ziva mu Burusiya. Mana yanjye ingano nyinshi ziva mu Burusiya mu minsi ngahe gusa yonyine. Ese nta na stock twakoze y'ibyo twaranguye mu kanya gato gusa urukomye hirya atari mu Rwanda duhise dutaka. Hari uburyo natwe tukwiye guhagarara ku bihugu byacu rwose. Ubuze Afrika uko ingana n'u Rwanda rwonyine dufashe gahunda rukavuga tuti ubwo dukenera ingano ubundi ntukwiye gukenera ikintu rero udafite. Jewe burya nuzi wanjye uzasanga ndya umutsima kuko mpinga amasaka, uzasanga nywa amata kuko ndoroye inka, uzasanga n'imboga dore ngizi ndazifite. Ibyo kurya byanjye ni imiti n'imiti yanjye imbere byo kurya ariko ntacyo bimariye genyine. Niyo mpamvu kenshi ubona mba nasaraye mbigisha namwe kugira ngo muhonoke tubeho ubuzima bushingiye ku muco kuko umuco ari ushingiye. Niba uzi kurya umugati we urya gusa kuko uri ministry uhinga ingano iwanyu mu misozi mwese hari udafite aho avuka kuki utabwira iwanyu uti mbabarira nubwo nabaye ministry ariko ndya umugati namenye icyo uvamo mbabarira ubutaka bwera b'ingano mpinga makarima k'ingano byibuza nshyigikira uruganda rukora imigati.
ubundi wowe ubundi ubwo minisitiri ubuze kuzabupfiraho, ubu senateri ubuze kuzabupfiraho, umukuru w'igihugu ubuze kuzabupfiraho. Abantu rwose ariko muri iki dusubiza agatima impembero, nushaka kurya ifi igakuyorora wivuga ngo hari abazima. Ntuzi ibintu byose tuzategereza ko babiduha. Ubutaka bwose bwa Afrika, urabona ko Afrika ni nayo yera kurenza ahandi hantu, kuko ubutaka bwayo ahanini ntiburakorwa. Ureba ukuntu Kongo ingana, areba ukuntu Uganda ingana, mfashe ibihugu bibiri byonyine bitwegereye bigifite ubutaka budakeneye kumva hahandi usesa gutya. Buriya abanyarwanda benshi bajya mu Buganda nta kindi baba bashaka n'ubutaka, abenshi babahinzi n'ubutaka, ahantu asesa gutya yashyira mu gice cy'ingeri y'umwumbati kikamera kikera bikagera kure. Kongo ho birarushije. Ibyo bihugu byonyine bibiri mvuze ntabwo bishobora kugaburira Afrika. U Rwanda twebwe nta kindi kintu kidutunze, ibyinshi n'ubuhinzi n'ubworozi. Turi he mu buhinzi n'ubworozi? Kandi ubuhinzi n'ubworozi nibwo butuma abantu babaho, bakarya bakanywa, none turataka ibyo kurya. Hari ibintu numva dukwiye kwisubiraho. Ibintu byo kubonesha itamba ugatana urwari wambaye ukareka guhinga amasaka kandi ari imbuto. Bakubwira bati ni imbuto, udafite imbuto urumva wabahute. Erega hari ibintu bifite icyo byitirirwa, ne kuvuga icyitiriro by'ikimenyetso, symbols. Ubwo mvuze symbols cyangwa symbol nibwo abantu babyumva, ariko by'ibimenyetso by'ibirango ariko bifite icyo birengurizaho. Ntabwo ari amasaka busaka, ni imbuto, imbuto y'ubuzima, ubuzima butazima. Nutayigira uzabusigaranye iki? Mwaze tukagaruka ku isoko. Ubwo rero mu ncamake wenda utanambajije icyo nsorezaho, reka nsoze gutya yewe cyangwa mpfundike gutya kuri iki kiganiro. Reka twe no gutwarwa n'ibintu ngo ni intambara za Ukraine, za uburusiya, ngo bibaho gusa. Intambara yarose noneho dore bigeza ku munsi wa kangahe, ubu nibyo biri mu itangazamakuru gusa. Uburusiya bwarubiye ngo burabwiduye, noneho abantu bakaguma muri ayo magambo bagateshwa ibyo bakabaye bagenza gute bakora. Icya mbere ni mwiga gusoma ibi, niyo mpamvu mubwiwe n'umupfumu kugira ngo namwe mupfumure. Noneho niba mudashobora no gupfumura, ni muri ibyo babapfumuriye, ni musesengure se niba muri abasesenguza mukaba mufite ibitekerezo bizima. Noneho mubijore muvuge muti ibyo uriya mupfumu avuga ariko ni ukuri cyangwa ntabwo ari ukuri. Dore ariko harimo ingingo iyi n'iyi cyangwa ibi birababaza ariko turasanga ari byo. Nimusanga atari byo munyivune. Abantu noneho bamurikirwa hahise habo, bareba aho turi uyu munsi, kuko ntabwo hapfuye kwizana. Birabereka ejo hazaza uko bizaba bimeze. Icya kabiri gikomeye, Abanyafurika cyane cyane ndabwira abakuru b'ibihugu byacu, mpereye no mu Rwanda rwose, nibatubabarire barebe icyo Imana y'u Rwanda ivuga, icyo Indagu zitubwira, izi mpongo zera zirimo kurwana muri iki gihe, bibakanya ko kugira ngo bene Gakara bisuganye bishakemo ibisubizo, basananirane, Afrika izamuke. Niwo muzamuko wacu. Ngeni nabyo nakeza Putin, kuko azaba aduteye akanyabugabo ko kugira ngo twizamukemo, wenda bajye no kurangiza natwe dushobora kugira Afrika yunze ubumwe. Ese ubu leta za Afrika zunze ubumwe wagira ngo hari n'igihugu cyasyaho? Bariya bavuna muheto zo bavuga ngo baradukupira, ngo baradufungira, dufunze ibyo kurya hano babaho bate? Hari ikintu bagira abantu bahinga mu ndobo no mu macupa. Uzi ko bahinga mu macupa y'amazi ugasanga barayatondekeranyije ku nzu aho ngaho, ngo umuntu afite ibyo kurya byaheye. Kandi twebwe dufite imirima n'imirima, twe turahinga mu butaka ibintu by'umwimerere. Birirwa bashyiraho ibifumbire bibaho n'ibitabaho, nk'ibyo batera abantu n'ibintu. Amata twebwe turanywa ay'inka zacu zirisha hirya no hino. Ibyo bihugu byose nakubwira, no mu Rwanda hari aho tugifite amahirwe yo kuba abantu bafite inzuri. Nanjye uzamurwuri rwagutse kuruta urwanjye nzamukeza, nzamubera umugaragu rwose. Ubwo batindira ryo batwirata, turafunga ibi byahese si ibyacu badufungira batwaye, ariko ubundi umwarize tukarakara. Cyabonagara n'umuntu ushaka ngushimire ku kanya kawe waduhaye. Ngushimire namwe bene Imana y'u Rwanda ihorana namwe. Imana y'u Rwanda ihorana namwe. Mwakoze rwose ku kanya mwaduhaye kuri uyu munsi tukaganira.
buriya ni mutwemerera mukaduha ikaze wenda tuzongera tubagenderere Rwose. tugire n'ibindi tuganira numvise mu bintu wize harimo ikintu kijyanye n'imitekerereze ya muntu kandi cyane akenshi niwo mwihariko wanjye ubuzima bwo mu mutwe niko kuntu mbona ubona ko ikintu kijyanye n'ihungabana depression mu rubyiruko no mu bandi bantu gitangirira mu bwana ariko abantu ntibabimenye so rero urumva nibyo twatangiye tuvuga ku myitwarire y'abantu hari umuntu uzaziza uko ari kandi bituruka uko yasamwe uko yabayeho reka wenda tunanabikwemerera ubwo bisabye kandi ni mu nyungu za bene Imana rubanda rwose dukorera tuzabigene nako we kuba wenyine kuko tuzahuza ibihe nanjye igihe ntikiba kinyoroheye noneho mbemerere ko tuzajya tuganira ku ndwara n'ibibazo byo mu mutwe bitandukanye kuko abenshi ntibanabizi abantu urasanga arataka umugongo udakira arataka imihango idakira hari benshi twagiye tuvura indwara nk'izo arataka kubura ibitotsi arataka turabona ikintu cyo kwiyahura cya hato na hato n'u Rwanda rumaze igihe ruvugaho ku rwego rw'igihugu kwiyahura byabaye ikibazo nanjye ubwanjye mperutse gutamba igitambo cy'umuterekero cyo kugusha neza umuzima utera kwiyahura kuko bifite aho bihuriye ariko no mu mitekerereze bituma abantu biyahura ni byinshi tuzareba hariho ababyeyi bavuga batabana mu mashuri ntibatsinda dukora ibishoboka byose ubu bararenzwe n'umurengwe biga mu mashuri meza ariko baranga bakabibirara abana b'abayobozi n'abakire bakomeye nibo usanga bari za wawa kubera iki hari ibintu byinshi abahanzi bacu kuki kuba umuhanzi kuba icyamamare bihita bimujyana mu biyobyabwenge kumva ngo ejo niwe wafungiwe ibiyobyabwenge ibyaha runaka kuki birimo kwiyongera byo gukoresha inzoga zica abantu n'inzoga idakorwa ahubwo nuko zo zikorwa mu buryo ibyo rero numva reka mbikwemerera rwose kandi ngushimire ko ubajije ikibazo cyiza n'abagukurikira nzareba ko bakigushimiye batakigushimira nuko bazaba wabavuye indwara ariko batari bazi ko barwaye ariko nibayikira bazagushima ibi bintu rwose ndabyemeye tuzabiganireho na mbere najyaga mbyigisha buri urebye ibyigisho nagiye ntanga kenshi kuri YouTube channel yitwa Muganga RUTANGARWAMABOKO mboneho no kuyibwira abantu bayikurikire Facebook page yego urakoze cyane Facebook page Instagram Twitter hose ni Muganga RUTANGARWAMABOKO uzasanga ibyigisho byinshi nagiye nigisha ku bintu nk'ibyo ngibyo nko mu gihe cyo kwibuka mbafite ibyigisho byihariye bifite ubwo byigisha abantu kuba muri ibyo bihe kugerageza kwiyumva ibyababayeho nubwo biba bitoroshye kugerageza kumva mugenzi wawe kugira ngo dusananirane iminsi y'icumi ubwo rero iyo ngize amahirwe nkabona ababimfasha kuko iyi gahunda tuba turimo niyo yitwa psycho education ni rimwe mu masomo nize kwigisha abantu kwimenya mu buryo bw'intekerezo psychic kwimenya kwiyumva noneho bakamenya nuko bumvana n'ibibabaho cyangwa ibyababayeho ubwo rero ni ukwigisha tuzafatanya ubundi nakitangazamakuru ryakabaye rikora nibi byose twavugaga by'intambara nicyo navugaga byitwara abantu ngo bibe byacitse cyangwa nizamuka ry'ibiciro have imisomo nitwigiremo yuko dukwiye gutangira kwishakamo ibisubizo ubundi kujya kuvuga ngo wowe wabuze dodo zo kurya ngo zadamutse ziragura magana zirinda zikugurana 400 mu rugo wawe hari igihe batakubwiye ngo ugire akarima k'igikoni ariko akarima k'igikoni kiswa ka leta ni agahato ka leta mbese ntabwo ari ibintu byawe ukagira ngo leta nikurira izo mboga hari ibintu rwose abantu bakabaye bagira hari imyumvire bigomba wenda tukabura hari ibyo tuzabura kuko tutabifite n'umukuru wacu akunda kubivuga ariko si nk'ibintu dufite byo birasaba iki kugira ngo tubigire gukorera abaturage neza ibyo tugomba kubakorera birasaba iki aho kugira ngo bajye kugusobanuza ibintu ugomba kujya kuzana imibare ibajijisha abaturage bamaze kujijuka harimo nabonye atanga ibitekerezo aravuga ati maze iyo byakomeye batangira kutuzana mu mibare ngo byazamutseho purusizi nizi ngo byagize vuga uti twari dufite ibitebo ibi nibi twe ngo tubara mu bitebo by'ibijumba none uyu munsi wa none biragaragara yuko bitaduhagije turabura ibitebo 10 umuntu azabyumva ariko ujye kuvuga ngo byazamutseho purusizi 5 ntabwo nanga imibare kuko nanjye narayize ariko abo kubwirwa imibare twababwira imibare hanyuma abo kubwira nanone ibyo babasha kumva twababwira ibyo babasha kumva nta n'impamvu ituma tujya kubisobanura gutyo ahubwo dukeneye kuba ibyo tugomba kuba tubaha cyangwa kubafasha kwigeza ku byo bagomba kuba bigezaho ntibirirwe bataka icyo nshaka kuvuga mu ncamake nk'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco n'imandwa nkuru y'u Rwanda
ndetse n'umuyobozi mukuru w'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco kigamije bica akarongo kigamije iterambere ry'igihugu rishingiye ku muco. Ibintu byo kudutwara ingamira ngo bitwice mu ntekerezo, usanga imitwe yashyushye. Ejo bundi yari covid, ubu ngubu ibaye ntuza intambara y'uburusiya, hanyuma bizaye ibiciro, abantu bahore muri urwo yerere. Wabonye iby'ikinyamakuru nakabyanditse, wabonye icyo ntuza yavuze, reka tujye kumusobanuza, bikaguma muri ibyo. Icyo Indagu zatubwiye twagombaga gupfumuramo ngo twisuganye, dusubize agatima impembero, dushaka uburyo natwe twubaka ibyacu. Imbere ya URSS izutse ni Uburusiya, imbere ya NATO, OTAN na Amerika, buriya byose ni muri Amerika. Naneho natwe tubone umuzamuko wa Afrika. Yego, ahubwo abantu bari muri ibyo ngibyo, umuzamuko w'ibihugu byacu, umuzamuko w'urugo rwawe nawe ubwawe. Uvuga uti ejo sinongera kubura imboga, sinongera kubura iki, uzagira n'ubuzima bwiza. Nutabona n'ikindi uzagira n'ubuzima bwiza. Imana y'u Rwanda ihorana namwe. Imana y'u Rwanda ihorana namwe. Muganga Rutangarwamaboko, turagushimiye, wakoze kuganiriza. Nanjye ndabashimiye bene Imana.